ariko vuba cyane ndaza kwereka direte ubutegura amafaranga. Mwereka feri ubwire babakire bawe babetegura amafaranga mbere kadire. Ndayitegereje uzatwesuka tuzagufunga tukumane. Ndashaka ko mu myaka ibiri tewe ugomba kubura umukire. Ugomba kuduha ikintu gifatika kidafatika tuzakumara. Gifatika ubusa nakubeshya kwere. Njye ntiwambeshya. Njye ntabwo wambeshya. Wambeshya gute? Hari umuntu njya mbeshya njyewe ukubizi. Cyakora nzi ko witondera ibintu. Of course, ntabwo njye avuga ikintu. Abanje kwitondera urumva wowe ndashaka gukira ninga amafaranga ngawe ushaka ariko ubundi pe ninga amafaranga ngahe yatuma ugikire iwanyu kazamura itaje. Andrew Tate yaravuze ngo gupfa uri umugabo udakoze kuri miliyoni y'idolari ngo ntakigenda ubwo waraje gukora isi ku isi ngo waraje gukora ubusa ishinge nye ntabwo njye nemera abantu bigamba ko ari abakire kandi batanyerekaho amafaranga yabo bayakuye. Andrew Tate yaravuze ngo umva umubwire Andrew Tate suzi ko yarwanye boxe se uriya mutipe suzi ko yakinye boxe. Yakinye box. Box afite amwishyura angahe? Ari amafaranga afite yose yakuye muri box. Nizeye ndwana yakinye igikomeye muri box. Yakuye amafaranga ku buryo azitwereka. Ukishinga bari abajya Mateo. Nukishi aba bantu bo kuri social media benshi ni abanyabinyoma. Ariko kigabo kirakaza ba nagukemera. Afite amagambo menshi ahubwo niyo mutunze. Uriya mutipe yirwa akora ama gym igihe kinini agitakaza bamufunze amafaranga yakura he? Iyo tarubujuru. Ibihugu byose baramubaninze yibere muri za Romania yaryamye muri za Bucharest. Gifite pasiporo 15 bro. Gifite pasiporo 15. Ntashobora kuba mu Bwongereza ntashobora kuba muri Amerika. Kandi uriya mutipe buriya ni umwamerike w'umwongereza. Kuko mama we ni umwongereza akazi papa we ni umumetisi wo muri Amerika hano. Badman wana. Ariko amagambo ni menshi cyane aba yicara hariya abwira abantu uburyo kirakubwira titi kuza kuri inzu ukayivaho nta miliyoni y'idolari ukozeho waraje gukora gusa. Ariko ikintu atatwereka ni uburyo kandi ngo ufite abantu ngo yigishe uburyo bakorera amafaranga njyewe byaranyobeye narakemeye. Ni ikivegereza cyiza ahubwo nyishyure kimwe. Afite ingabo zose ngo zimwemera cyane ngo yigishe uburyo bakorera amafaranga. Nanjye ndimo nanjye ngomba kwishyura ngomba kuzamwishyura akanyigisha uburyo dukorera kashi. Wowe niba ari ibyo barangiye rero njyewe ntabwo njya nemera umuntu umbwira ko ari umukire atanyereka ibintu bifatika ahantu yakuye amafaranga ye. Ibyo kunyereka Ferrari, ibyo kumbwira uburyo nzapfa ndi umukene gifite kirakaze yirirwa akora imyitozo. Wowe umuntu yirirwa akora imyitozo no gusakuza gusa yarangiza akakubwira ko ari umumiliyoneri. Ayo mafaranga yakure ari abantu ukabishinga pe baba bafite ibindi bintu bakora babona amafaranga arangiza akaza mu ngabo ze zimurwanire rumenye ko ndimo. Andrew Tate sha ntabwo wamukoraho twaguhitana. Uriya mutipe ntashobora gukandagira muri Amerika. Uriya mujyama ntashobora gukandagira mu Bwongereza. Ahantu hose polisi zirimo ziramushakisha. Afite imanza nk'igihumbi. Uwo niwe muntu wemera koko? Role model. Gifite pasiporo 15 bro. Gifite network. Banza nawe nzarangira ugiye kuba muri za Romania. Abayibirirwa yigamba ngo yakinye box ariko nta box nta match ndimwe nigeze mbona yakoreyemo na miliyoni 3 z'idolari. Ariko kibana narakemeye kabisa. Urabona ibintu bya social media hano birimo kugana ni bya bindi byo muri bibiliya bavuga ngo hazaza abahanuzi ariko hazaza n'abahanuzi b'ibinyoma. Urumva muri social media muri iki gihe abantu bamamara bose ntabwo ariko aribo abantu bazima harimo actually abantu b'abatekamutwe nibo benshi barimo kwamamara cyane. Uriya na sista ubwe ntamwemera afite sista w'umuroya urabyumva. Ahinti ni umudokita uba muri za Kentucky ntamwemera sista we. Ariko wumvishe amagambo kirekura baramurwaye apinga abagore nicyo kibazo. Abagore ntabwo bamwemera kandi umuntu upinga abagore urabyumva neza aba yishyize muri diziwiti wa mugani. Ibintu byose bavuga ariko uzatinya umuntu uvugira muri za Romania urumva umuntu udashobora gukandagira muri ibi bihugu byose uzakureho kabisa. Afite abantu benshi bamufolowinga na hano hose baramufolowinga ariko njye simwemera kuko ntago ajya anyereka ikintu gifatika ahantu akura amafaranga.
Erega we nyine urumva we agurisha content nukuvuga ngo amafaranga hana yakura urumva hari abantu ku isi yose bakeneye kumva ari amagambo ya motivation amafaranga ngana kuri ramujama barabajama ni bakagushokete batanga motivation urumva batanga motivation urumva we uramwishyura nose ruta ibaza abantu baba mukukira ama miliyoni amafaranga ariko ramutipa afite afite amafaranga menshi eh ko na mu content creator umeze nkawe kandi ara content bakomeye kumurusha nikindi wibuke uri mu tipe abafite abafana benshi bafite amafaranga ndapfuye ndiyibye yo yabivarere ibyo nushaka tuzabikora ikigando one day ikindi yene bakakubese bara amafaranga yinjiza ni menshi yirwa vuga ibintu bya matrix ahubwo na afite matrix akorera natubwira yari imuhesha na amafaranga yose of course so wazanye ibintu bya matrix ye cyane yisha abantu imbaraga zituruka kuri matrix yurgisi yobowe yes eh yes eh none umva miki barabajya ama bavuga wowe nukabishinga mane of course ariko ibintu avuga nibyo it's true reality barabajya bafite ibindi bintu yo amafaranga teo byorere biriya ira nindi revo nibyo nyine nukayoboka ibintu nka biriya bana bizarangira uyobotse satani wowe kandi nakazi ka eh pero kuri umukristo Ari gurutamo. Umva umbwira ugomba kugira ubumenyi ku bintu byose bantu ugakurikira neza ukamenya. Buriya nibwo bumenyi rero ushaka kuyobakamo. Na reka nkubwire. Wowe umutipe arakubwira ikintu kimwe. Uzatandukana rero n'abara ba pasteri bakuriza YouTube numva bavuga yuko sigaye bajya mu wapfuma. Arakubwira ngo urumva. Arakubwira ati ibyo bitabo byawe bakuzanira. Urumva? Bakabikugurisha ku mafaranga. Barangiza bagahora bakubikwigisha buri munsi kuva ku wa mbere kugera ku wundi wa mbere. Kuki wundi babikwigisha? Ubundi kuki utabyiga ngo bivemo ubujye mu bindi byo kwiga ibindi bitabo? Mugahora mwizinga urukano hamwe imyaka 2000 igashira. Cyo si ikibazo cya mbere. Umugabo akakubwira ati kuki? Ntaze nkubaza ibibazo. Urumva? Akakubwira ati kuki? Ugenda. Ukajya ahantu ukicana mu rusengero. Ruhambye mu muntu kandi ubizi ukahica kubereke kuki umuntu utegekwa kujyayo buri cyumweru kuki ujyayo kuki utagenda ngo wicare wanyu rya musinzire kuki ujyayo kuki izo mbaraga zikujyanayo dadeki sema sema rutamu sema sema warangiye ikibazo no kwari umunsi uzakanguka ukamenya ukamenya umwami urimo gusavinga uziruka nta savinga ariko hari umuntu uguha ubumenyi urumva akakubwira ya yarakumvishije sawa yarakumvishije system utangiye kuyijyamo ya system tutavuze sha ndarenga eh aya yabantu nkamwe nitandukanye nawo hakirika oya nakubwira utamo breka nkubwira ikintu nagutera ubwoba barata no nkubwira ikintu burano ni byiza yuko umva abantu b'amahanga ni byiza kwiga umuntu akabuhanga n'abahanga abahanga barana abantu babashaka kuyobyisi no akubwiza rihari tariko uriya tatandukane n'umuntu ushobora kuza akakwigisha akavuga ati rukuraho numubyeyi wawe ubu ngubu urabyumva neza eh umubyeyi wawe nubwo rwose yakureze nibiki byose ukamuha icyo cyubahiro cyose ariko ubu ngubu wabonye amafaranga ni wowe yakagombye kuba ahubwo yuba eh wivuga ibyo akubwira reality utamo reality nta muntu n'umutinyuka kuyivuga ibintu avuga kuri isi nta muntu utinyuka kubivuga nicyo kiza cyereka kandi avuga amabanga twese dutinya kuvuga kandi tubonesha amafaranga ntabwo byemera yego umuntu wese ushaka kuvuga ibintu ntabwo we bivuze yuko ibintu avuga bi making a sense akurutamo umuntu nimba kubwira ngo ni gutujya mu rusengero ruhambyemo umuntu kayica kandi nawe ubizi ka hambyemo urusengero ruko ziki urusengero ruhambyemo umuntu kandi ukicara mu narebe imva ye hari muze uhitembuze cyangwa icare mwirimbe wowe mu nzu wabayemo mu nzu zose wabayemo Nishi kitakubwiye ko inzu yawe yari hejuru y'amarimbi. Ariko none ho byizi uri kubikora nabona byo wabikoze utabiza. Niko za kuki none ho uri kubikora ubireba. Niba ahubwo nibyo uzi nibura ukabisengeruka uzi ko awantu. Kandi unyayo ngiye gusenga. Iti reka nkubwire mama nkubwiye ibyo ngibyo urabyumva neza? Iyi si maze imyaka myinshi cyane. Urabyumva? Ubuhanga bwinshi. Mujye mureka abandi rutete bavuge. Urumva ubuzima bugakomeza tukongera natwe tukubaka hejuru aho ngaho bugakomeza ubuzima. Urabyumva neza? None reba nka kera niba n'ubu ngubu isi irimo iragenda ihinduka ibintu byose barimo abantu barimo barazana master plan urabyumva uburyo abantu bavuga ati ahagenewe amarimbi ni hariya ahagenewe amazu yo guturamo ni hariya ahagenewe amashuri cyane byabagaho abantu bashinyuguraga mu ngo zabo urabyumva neza
kandi ingo za kero urazizi zari nyakatsi urabyumva igasenyuka bikarangira urabyumva ibyo nako bigendera ugendera kuri ibyo ngibyo urabyumva cyo ni ibintu bisanzwe cyane none se ko mu muhanda abantu bagenda bagakora accident agapfira abantu mu muhanda urabyumva ko bitarangira uwo muhanda tuta wimuye ubushyira handi hano uyu ugendeye kuri iyo logique yawe ariko natema uyishaka kubigira ibintu bisanzwe aravuga reality reka kujya mu isi y'abari abantu aravuga reality rutamu reality topu mwiza wumvira usenga imana ngenda senga ariko ibi bintu bya internet urumva bintu baragenda biguhuza n'abantu ba fake aha isi igomba kujya aho abantu bakatwigisha nta mwami senga imana yo mwijuru urumva none utangiye kwemera Andrew Tate asengiriye dini Andrew Tate yemera imana ngo ajye mu buyisilamu none mu buyisilamu nawe byaramucanze umuntu nk'uwo nguhuza kureka gutya none w'uyisilamu bimubwiye yakwita umubwiye isilamu none ibintu akubwira Andrew Tate sha ariko uriya muntu ni umuhanga mbabarira ngo yemera Romania akemera na Dubai n'ahandi naramwemeye uriya ni umuhatari aya bihorera bajya mamane baba batipe bihoresha baraba bakora niyo mpamvu birirwa bafungwa rega buriya bafite system nyinshi barabajya mu bacuruza ibiyobyabwenge bakora ibiki ibintu nk'ibyo byose nuko byishinga biriya niyo mpamvu bajya kwinjira mu bihugu nka biriya urumva barangiza kwita aba content creator ntabo batandukanye na bahashi papi b'abanyanijeriya b'abasikama urabyumva bamubazaga ngo amafaranga akayakura hehe ati bakamubaza ati amafaranga iyi success yawe n'amafaranga yose ufite n'ibi bintu byose ufite ubikura hehe yanze akavuga ati ngo God loves me ngo Jesus loves me ngo Yesu arankunda umva ati ibintu byose ubikura hehe ati Yesu arankunda twebwe ntabwo Yesu adukunda ati I'm blessed abajura bose n'abariya rero nawe baraho baritwara ngo n'abacontent creators ariko behind it urumva ushobora gusanga ibintu bakora ukumirwa nge ikintu cyo nkora uze ikintu nakoze se nafashe umwanya numva ubuhanga bw'uramugabo numva ibintu avuga si byiza yuko wabikurikiza ariko ni byiza ko umuntu akubwira ibintu akubwira ibintu bihindura ubuzima bwawe bana sometimes arujya kubwira ibintu ukavuga ati yeah it's true man barabatipe bakora ibintu bitabaho bakora amanyanga ntugira ngo izi leta zibakurikirana kuri ibintu bivuga kuri internet ibintu bibakurikirana kuri amanyanga bakora behind it bakihisha muri ibintu bya internet nabo niyo mpamvu yirwo bavuga biriya bameze nk'aho bari venturing mu business yarimo gufeyininga baba bakora yabwihishwa urabyumva umuntu akirirwa yagura za ferari akora ikigamba ngo ni umukire ukagira ngo ni content wowe so content wowe yagukiza ukagura amafaranga angana kuriya n'abakobwa nibo ba mbere basigaye babona amafaranga kuri ibintu byitwa only fans nabyo ntabwo ndabona umukobwa ugenda akigamba akavuga ko yakoreye amafaranga angana kuriya kandi aribyo bintu byoroshye abagabo birirwa batakazaho amafaranga urumva only fans ntabwo yemereye ko aricyo kintu cya mbere cyaguhesha amafaranga mu buryo bworoshye cyane kose abakobwa barakize content zose zibaho ariko se ko abo bakobwa bose babikora kuko bakorera amafaranga bataragera kuri baba tipe ntabwo baragera barabagira ariko badiringa n'ibihugu ariko rutamu umuntu akubwira ngo mva mbwira arakubarira akakubwira ko afite pasiporo 15 uwo muntu ashaka kumwigereranya ngo ni neti wakafite narese umuntu agira pasiporo 15 that's ni habe na special nyine niyo mpamvu adasanzwe icyo ni cyakokweretse dire bamo ari special akura amadira akomeye aremereye nyine nibyo nakubwiraga aba niyo mpamvu urugomo no kumutega amatwi bakora deals z'imyijima bakora deals zemewe izo bakora mu mafaranga niyo mpamvu afite pasiporo za news ariho hose ashaka ariko naramwemeye ni teroriste ubwo nawe wayobotse izo nzira nyine kabaye ntabwo ari ubwo kuyoboka inzira rutamu wowe urimo urafana abantu wowe ugomba kuba ugomba kumenya ikintu kimwe umuntu nkuriya ugomba kumutega amatwi urumva agasara ariko akagwa ku ijambo nuko namufana gusa ariko nta gucalenjinga gusa mutera ubwoba nta kindi amatipe batekwa n'iyindi level niwe wirirwa ureba niwe ahanunga ni nawe wenyine uzaba badman bari hano hanze ahangaha Aya, uzi icyongereza ukaba uzi igifaransa ibintu wumva
uvuga uvuga uri kuvuga abantu babongereza noneho nuko utaza abafaransa ibintu babamo mana yisi ni ariko rero ndakoreka ndashaka no kugira inama n'abana b'abanyarwanda urabyumva iyi faransa ni cyiza aya ndicuza kuba ntarakize neza nkimenye ariko ndashimira perezida Kagame ibintu yakoze byo guteza imbere icyongereza cyane abana biga icyongereza neza iyi si irimo opportunities nyinshi ku cyongereza icyongereza kirimo cya dominant hose ubu ngubu cyane buri mubyeyi wese ushaka kugira ngo umwana we making mu buzima namufasha mushakira na za coaching umwana yiga icyongereza kabisa utazi icyongereza wagwa wahagwa urumva igifaransa ntanu kikwambutsa keretse ushaka kujya mu bubirigi kandi mu bubirigi nawe ntabwo ari hose bavuga igifaransa urumva mu Faransa n'utu duhugu two muri Afurika urabyumva birangiriye ariko ushaka kujya mu yindi si yose isigaye genda ujye uvuge icyongereza nicyo kizaza kumusurvivinga ariko uzi bofu noneho umubyeyi wese urimo kwigisha umwana we amakinga sho yuko n'uyu yamwigisha izindi ndimi ariko icyongereza priorite agomba kukiga ndabizi abantu bantu bazavuga ndabizi kwigisha umwana ikinyarwanda cyangwa igiswahili cyangwa iki ibyo ni indimi zitazakwambutsa umupaka n'izi wacu n'izi wacu izo ngizo uzazivuga twazivukiyemo zaba anti zaba grandma zaba sister brother ariko iyo birangiriye aho ngaho english izagufasha uzarebe n'abapeti bavuga icyongereza ubungubu opportunities basigaye babona urabona ukuntu igihugu cy'u Rwanda cyateye imbere ubungubu mbese niwo mwana w'imekinga izi urabyumva so bafasha abana babo biga icyongereza icyongereza kizatuma umwana w'imekinga izi muri iyi si ya tekinoloji muri iyi si ya YouTube muri iyi si ya internet English is key ntabwo mvuze ngo n'izindi ndimi ni muzike ariko icyongereza mu gishyiramo imbaraga icyo kintu cyongereza nababwira urumva ntabwo urabibona sawe oya indimi zo igifaransa cyangwa igikoresheje wagikoresha kuri ndetse n'ubuhura n'abangaye bakivuga aho wanyuze hose niyo wakoresha icyongereza ni icyongereza n'igikoreya nta bindi n'uzi igifaransa kubwira mu cyongereza ahubwo binabaye byiza umwana uzamwigisha igispanyol aha nabyo bizaba ari akarusho nyuma yaho igifaransa kirangirira muri twa duhugu duke uduhugu twakoreshejwe n'ubufaransa fini biba byarangiye nta handi ndege ni pari none se mu bufaransa ho ntabwo bandika mu gifaransa n'icyongereza wajya ku kibuga cy'indege ukananirwa kunyura aho unyura uvuga icyongereza mu bufaransa cyangwa mu bubiligi n'ikindi rutamu kwiga indimi ni byiza kwiga indimi ni byiza indimi ni ikintu gikomeye cyane wa mugabo wawe apari ikinyarwanda rwose ewana kabisa nange ubwanjye ndicuza impamvu ntizi igifaransa neza kandi nifite opportunities zayo kukimenya gusa kukimenya gusa ya rero nibyo nari kuvuga rutamo buri rurimi rero rugira culture yarwo rugira imyumvire yabo iyo ugiye kwiga izi ndimi rero zikuzaniramo izindi culture zikuzaniramo indi mico ukamenya imico yabo ukamenya imitekerereze yabo ukumva ukuntu dutekereza wumva tunatekereza bitandukanye rega kuko rutamo udekuvuye ukinjiramo neza aba bantu bavuga igikoreye ukaganira nabo ukumva imitekerereze bafite baba we uzi kuva ukanguka urakanguka bundi bushya ari ikiganiro cyarangiye ariko turi kwiyuko turacyariho turacyariho ku murongo ariko nk'ubu mpani ikiri muri oro hatewe ariko reka gato oya reka mbyihorere ibi ngibi umutumwa nzaguha ejo bundi nzaguhamagara nkihamagare pitayizere imbere reka abantu uburyo abantu bakorera amafaranga ariko waretse ku wa gatandatu tukavugana atari ibya siporo ari amafaranga gusa amafaranga tukaganira ku wa gatandatu sawa kuko nge ndashaka kugira ngo mvugurire abantu mbere ku buryo banashobora kubikinga amafaranga urabyumva bagende bajye kugura amasambu borora inka bongorora ibiki ariko bakoreye amafaranga iyi si irimo amafaranga pe umuntu wese ufite igishoro ubu ngubu wiyaminiye pesa zimejya kabure abantu b'iwacu bahita bavuga ati se ko twe turi buhere kuri zero biragenda bite ubera kuri zero gute nyine ayo kuvuga ati ahubwo nyigisha ahubwo kuyashaka mpera aho ngaho mbona n'icyo gishoro kuko urutamo mbenyeka ko urubyiruko rw'u Rwanda mu bintu tugiye kuzadukora tuzatwigisha abantu urede bafite igishoro bashaka kubyaza igishoro cyabo kugira ngo badaboringe
Nuna tuzatu nigisha na wano shaka guwe la kulizero. Uwa wano wajie kufuga tu ya jie kwe eskoroka. Uga tanje kufuga bafita mafaranga kwa wa ya muza nere. Kwa mjane eskoroka na agonije zemba mwe eskoro na anu ugo mza mura. Ari kura wizi kwa. Kwa mjane na wano nigisha ari mwonga yuko umunu aza kubikora. Uzu mwa yuko shaka kubikora za wikora. Uta vishaka kani na no problem. Okay. Mfite amatsiko kumva ibyo bintu urabizi ndabaza nkatega amatwi ya ntase na kweskoroka mere yikukingiye ko nkwereka ibintu bifatika mere kingero zose okay eh irege ibintu byacu nagari byahindu byo kuvuga ngo te urabonare igihe ubona byahindu umuntu abacaka akubwira ngo hari opportunity ahantu wamubaza ukuntu imeza wewe wishura gusa nzakwereka Eh, banzo zana amafaranga ariko nzakwereka. Reka nziranye nabantu buri ari abantu wanje. Wa mugato babane ni banda ati wewe nzakwereka. Wewe banzo zana amafaranga. Ntagare ibyo ngibyo. Emba nkwereka ibintu biri clear. Clear. Kandi kindi mba nkwereka nibyo nanyu nkura amafaranga. Naza njye najya gukwereka ibyo ntaze. Okay. Ndabikwereka ndakubwira duri iki kintu nagikuyemo amafaranga. Nawe unugishyiramo amafaranga urakura mayawe. Rikingiki nanye ndimo ndagikuramo amafaranga nawe so nabo nyenza kwereka ibyo nkura mu mutwe gusa ndaba nkwereka nabyo ibyo nkora kwa gatandatu tuzavugana tuganira amafaranga nta sport tuzaganira kwa gatandatu reka tubikore kimwe tubahe kimwe cyo kwitekerezaho okay nta kibazo ariko reka mbanze kwanza nzatangira kwigisha abantu bafite miliyoni ze guhera kuri miliyoni jana eh eh pono ndukwembe ugomba iyo business ninyeneye kuyimenya umuntu ugwera kuri miliyoni ndashaka gutangira kwigisha abantu ugwera kuri miliyoni ijana kuzamuka aho niho abantu bambere ndashaka gufasha okay at least 100 million kuzamuka none onyu mukundo kwezi nzatangira gufasha gwera kuri miliyoni ijana kumanuka kugera kuri miliyoni 50 none mukundo kwezi kuzasigaraho ugwera kuri miliyoni 50 kugeza kuri miliyoni 10 aya nzatangira kwigisha abantu guhera kuri miliyoni imwe kugeza ku 100,000 okay maya hano natuzigisha guhera ku 100,000 kugeza ku 500,000 okay ariko ku bantu bafite miliyoni 100 ni muzacikwa wibuka ikintu kimwe ninjoro mukurahira kwa abadepute nyakuba wa president Paul Kagame yavuze ati abo bantu bascamming muri iyi myaka 5 ashobora kuba agiye kubafatira ibyemezo bikomeye abatsikama barahari ya abaskat umuze umuze tamo internet ya urahinduye ukonexinze ku yindi wireless nari nkubuze tamari hehe na Eria sinuki internet yawe kiri gucika wapi namuri nago ndi kukumva neza se koma internet yo muri Korea kitajya yibeshya habe na gato Eria nimubwire internet zawe ari gukonekta woni zahe gambere ibintu bibaye mu mateka Eria Eria tamo wahindu internet wa switch inzindi wireless ko ikonda kuba ho yes ru tamo switchinze ndi wireless byagenze bite ndabona mine hoje ni mwa amagare none no wa ru switchinze ndi wireless ra sha simbizi kuri byanze ariko ibyo muri America byo nago byishinga hano bakora ibyo bishakira ni njye wana internet yabayikopye It's okay. Wande kukumva neza. Ariko ni nakure cyane. Uzi ahantu herereye ariko teo. Ariko rutamo.
ndi kumasa nka 16 imbere yawe. Hari uba muwe muji? Mba mu muji wa Seoul. Uba muri capitale? Ndane. Nya. Seoul ndane neza. Ndane. Ariko shaba nyarwanda muragenda kabisa. Hano ni murugo. Ariko hano ni he ni nano hasaba abantu. Kagahugu ni kera. Korea ni igihugu cyiza, cyane. Sana sana. Kiraryoshye. Ariko nyine ururimi rwaho ni ngibe bihugu muturanye biri hafi cyane wakwambuka ukagitujyamo. Ubuyapani buri hano hepo mu mazi. Hejuru hari Korea ya ntuze hari Korea ya majyaruguru. Tokyo wajya ushatse. Tokyo ni hepo bana na amasogonda. Ako ndashaka kuzajya Tokyo barambiye ngo n'umujyi wa kaburije. Tokyo suko okugwaje Tokyo usize Seoul we mbabarira umbwira ukuntu ushobora gukora ibyo bintu. Oyo of course nawe nabanje Seoul ariko Tokyo barambiye ngo ntabwo ushobora gutandukanya amanywa n'ijoro. Na Seoul ni kimeze. Urabeshye? Naka koroga ariko aba bantu urabanze. Tipe hano bakoze imiji barateye bwo. Ari imiji itangaje nkuko ujya za Dubai ukajya ariya za Dubai Marina ukabona ukuntu haba haka ariko barandaye ngo na Tokyo na Iraka. Abajama banje hano ariko nayo nzajya yo vuba hangato ndashaka kumaje muri Amerika umujyi waka cyane ni Las Vegas. Niyo wigeramo kagira ngo bagushyize nko mu cyumba cyuzuyemo amatara menshi urumva hano aziya aho nijoro yaho nagushaka kuyatandukanya the player Middle East urebye i Shanghai ukareba Seoul na Tokyo n'indi mijyi yongeraho n'ingi y'abarabu yo muri Middle East Asia kabisa yabana aba type barakoze abashinwa nabo barubatse kabisa none urundi rwego barabubaha ariko abantu hano bana bose barabapfuka ibihugu byose urebe uko ari bibiri birubaha China barabubaha nka New York abantu benshi bafite basa nkaho baguze real estate yaho hose n'abashinwa n'abanyaziya n'abashinwa n'abanyasingapore Taiwan urumva Asia yose ukwemi Middle East ya peteroli abandi banyaze bose bapfukamira umuntu witwa umushinwa atebwoba ni indi level umushinwa gafite money power my friend igikoko ni igikoko afite money power afite iriya niyo zahabu ya mbere afite money power afite raw materials bro so biroroshye cyane ko kandi igihugu gikomeye ku nganda ku isi cyita kiyobora bafunga igihugu cyabo abantu bose bagapfukama hasi batebwoba urumva n'ibintu bya hano byumva nk'ibingibi urumva na hano Korea ni Japan kubyumva stili baracyafite urumva kubera money power iri muri China izi nganda z'amamodoka z'abanyakorea n'aba Japan stili baracyafite ibintu byinshi bakura kuri China urumva tufunze China izi modoka zabo zose zazima ntago zakora zazo ntembereze hari aka business natekereza gukora kutuntu twa online za kabisa ni wowe ugomba kunjyana muri ayo masoko ukamenyerezo kanjyana aho hose kabisa zaza nkwereke kabisa buri kimwe cyose ariko ndi abantu ntibaguteza imbere nanabonye unabafasha abantu kohereza ibikoresho by'imodoka neza urimo kugenda ubona abakiriya benshi sha abakiriya ndi kubabona cyane cyane abantu bo mu Gifaransa urumva abantu bo mu Gifaransa ni bari barabuze ukuntu abantu bohereza ama PS hari umuntu maze imyaka 13 hano mu Nyarwanda twamenyanye turicara dukora umushinga kwa ko twadufonye bari bafite ibibazo nyine kohereza ama PS wabo kandi bibagora ukuntu kandi batwizeye so dukorana nabo birimo biragenda neza abandi n'abantu n'abanyarwanda nabo twese tubona uburyo bwo kohereza ama PS umuvuga ngo umuntu w'umunyarwanda wese ufite Kia Hyundai izi modoka ziri special zabuze ama PS tubwe nk'uri umunyarwanda ufite Range Rover cyangwa ufite Benz runaka igezweho yuri test yabuze PS niyo yabiri ya kera yabuze PS yari yose kuko hano urumva hari byicaro byose by'izo company zose biri hano kandi ama PS ari hano iyo ni business ziza kuko aba bantu binahariga izi modoka bakunda gutukuntu ziba zimeze urabona kubera yuko amakampani menshi y'ibi bihugu akorana n'ama insurance companies imodoka nyinshi imodoka ipfa akantu gato gusa ntabwo ari nka za modoka zacu twagendaga kwa bahasane bagahita bayikora byose niyo yaba yarashaje ari imodoka yo kujugunya ariko hasane akakubwira ati ndayikora hano wakwereka imodoka abantu baba batukuntu ziba zimeze tebwoba nuko umuntu ababura uburyo azijyana muri Afurika ariko zari imodoka nzima cyane
rero rwose kabisa usanga imodoka hakene gifatika yapfuye urumva rero no mu Rwanda bibaho ugasanga bafite nk'imodoka nk'iyo ya 2023 2024 2022 2021 ugasanga PS yayibuze PS yose wakenera ntunakwiye kwirugo yikora rwose hano ditati kugeza niba basigaye byoroshye umvumvu hari umuntu uri muri Korea kandi wizeye none bisigaye byoroshye cyane amasaha 72 kuri PS yoroshye ushaka ko yihuta PS yari yose kwanza ushaka ko yihuta byaterwa n'igiciro cyawe nyine ari nka PS zo ziremereye ariko ukaba ufite ubushobozi bwo kuyinyuza ko wayitegera indege twabigufasha amasaha 72 kugeza ibyo ngibyo rwose nange ugira ngo sinzabikora so ahubwo mfite abahungu banjye babakanishe hano kandi izo modoka batijya bakinye kuzikora zisa n'inyamerika ngo kubera ko PS zitaboneka ababwira kabisa bazi gutuma bajye bambwira kabisa mboherereza barakanisha hano barakanisha biteye ubwoba imodoka bayirebaho gusikikora hano hari abahungu babateye ubwoba bana digri bayikuye mu bukanisha by the way reka mbabwire n'ikindi kintu rutamo reka mbabwire n'inkuru nziza dayiwe y'abanyarwanda badukurikiye hari urabona nk'abantu bafite ababyeyi b'abana bashaka kwiga ibintu byiza ibintu bya mekaniko automobile bigezweho hano muri Aziya abakanishi babuze cyane cyane mu Buyapani hari crise y'abantu y'abakanishi ku buryo muri Japan barakubwira ngo ufite nk'umwana mutoya wumva wakishyurira ishuri muri Japan bya mekaniko automobile akaba ari umuhanga bizi yarize fizika bizi neza byumva nko mu Rwanda nk'umwana uzi fizika ababyeyi be mu Orient ajye kwiga mu Buyapani yige mekaniko automobile mu gihe cy'imyaka 4 ba hanyuma arahakora imyaka 5 bahita bamuha nationality ya Japan mekaniko automobile gukora imodoka babuze abakanishi ku buryo umwana w'umuhanga wabona akaba yabajanira ubushobozi bwo kujya kwiga mu Buyapani yagenda kigayo agahita bamuha akazi k'imyaka 5 nyuma y'imyaka 5 agahita bamuhereza nationality ya Japan cyakoze uvuze ikintu cyiza nange ubwanjye akankukiza ukuri ejo ngo mwimara gufatisha neza ibintu bikajya ku murongo hari abantu ushaka kuzafasha pe ndese yako kuzasha umuntu uza wiyaminiye uziko wakora ibintu byose bijyanye n'imodoka urumva azi gukanisha azi gutera irangi urabyumva ibyibanze byose I think uko umuntu rimwe tutamukorera deal kabisa kazi naha muri iki gihugu mana abantu bazi gutera amarangi imodoka ntabo yebabo birahira none naba abantu bazi kugorora imodoka yego barahari ari kubakorera amakampani akomeye ubu barakubwira ngo ubuyapani mo bararira no muri hano muri Korea kandi same na Korea yagiye kwa iryo tegeko ryo guhereza abana na samite umuntu wo mu Rwanda kabisa uzaba wiyaminiye uvuga ati ngewe mu kugorera icyuma icyo ari cyo cyose cy'imodoka nzi no gutera irangi ibyo byonyine hari ubwo ngusaba ibintu byinshi ndamufite agapeti hari yiremera kitwa Ndoto wongo abashyira imbaraga nyine Ndoto arebaho nzamubonera opportunities wongo nzamwuriza kabisa ewewe ubu abapeti bari muri Kigali bashaka kugira ngo baze muri Amerika making ubuzima nibagende bige kuba bakanisha ariko by'umwihariko bige gutera irangi no kugurira ibyuma by'imodoka sefini bazakandagira hano bahita bakorera amadolari shaka bisa oya umukanishi w'imodoka we ku isi yose kabisa arakenewe ahantu hose arakenewe na hano muri Korea kabisa reka ngire rutamo aba bantu bamaze gutera imbere ku buryo abana babo ntago bashaka kujya muri ibyo byuma by'amamodoka ngo birirwe ku magaraje reka urumva problem na nubwo ari ugushaka kubijyamo urumva hano hari imirimo myinshi hari imirimo myinshi ibi ni ibihugu byateye imbere urabona twebwe ibihugu byo muri Afurika biba bikitangira urabona bihugu bimaze imyaka 100 bikora urumva ibi rero ni ibihugu byacu byo muri Afurika bimeze nk'ari bwo bigitangira ubu ngubu nibwo bigikanguka ibikwereka ko aribwo bigikanguka reba nk'u Rwanda rutangiye kwiteza imbere ryari hashize imyaka mike cyane na 30 ntabwo igenamo ntabwo 30 ni nka 20 ikumi ya mbere bari bakirwana n'ibindi bayitangiye ryari sinibuka neza ariko sinkaza 2003 2004 2005 aho ngaho nta n'ubwo tukirwana n'impunzi abacengezi tukirwana n'ibintu byinshi n'ibihugu byo muri Afurika biracyari inyuma urumva ariko hafi n'ibihugu byose barabisize completely turi kwiruka cyane turi kwiruka byose kandi izo bihugu basize ni ibihugu byitwa ko byagize umutekano bibaho byabonye independence nta bibazo by'intambara byagize biraho birasinziriye
cyane igihugu kihaye gahunda kigavuga turashaka kugera kuri ibi ngibi kise kibi overtaking byose urumva so niyo mpamvu ubona nta opportunities nyinshi ziba mu bihugu byo muri Afrika urumva ibihugu byo muri Afrika byinshi byari bitunzwe n'ubuhinzi n'ubworozi ibyo bintu nibyo byahesha abaturage amafaranga ejo naganiriye n'umukore reka ngo utere agasitori naganiriye n'umukore wagiye kuba muri Benin yanabaye no muri Ghana turaganira twafashe nk'isaha yose n'igice tuganira arambwira ati Afurika ifite ibibazo bibiri byo banyine gusa ati wabikemura ati nahita manuka nkajya kuba muri Afurika yarambwira ati waha Afurika amazi akanakemura ikibazo cy'amashanyarazi c'est fini n'umutekano umutekano ariko numva we yabivuze nka gutyo kuko numva yagiye muri zira muri za capitale ubwo yari muri capitale areba byonyine gusa ibibazo bihari yarumva ruswa kuko ikibazo cy'ibyo bibazo byose by'amazi n'umuriro iyo hakiri harimo ruswa ntago ibyo bintu byakorwa iyo atari umutekano ntago byakorwa kuko n'ubundi ibintu byose biraribwa bazajya kuyakora babanza niba ari urugomero runaka bagomba gukora bagomba kuzabanza bayaryeho mbere yo gutekereza umushinga bigume muri ibyo pretty much ugira ngo ikintu cyafashije u Rwanda gutera imbere vuba ni ikihe umutekano no guca ruswa ibyo rero nibyo bibazo bikiri muri Afurika n'igihugu gifite umutekano ntabwo ruswa niyo iyoboye ibyo bintu rero utabikemuye ntabwo ibyo bindi byose uvuga by'amashanyarazi n'ibiki ntabwo byakorwa kuko abantu bazaba batekereza gushyira mu nda zabo mbere yo kugira icyo bakora Afurika sha ariko hari umuntu wigeze kumbwira hari n'umunyafurika umwe ahantu muri Afurika twigeze kugenda turaganira arambwira turi kubona imihanda yose yacukutse hano muri iki gihugu ati ibi byose perezida ati buriya muri ofisiye harimo imihanda imeze neza cyane ati amafoto arimo mu mpapuro ati byarishyuwe ibintu byose bikoze neza atari kureba kuri tele hano ukuntu bimeze akubwira ati ibintu byose imihanda yose ubundi icukutse ati ibi byose mu mpapuro muri za perezidansi baba bandika ko bimeze neza ibihugu byose si bitangaza bajeti buri mwaka ibyo bintu byose ariko iyo mwaka urangira bigenda biteze abari hatari so nibyo ngibyo ariko ikintu kimwe nakunze ni ukubona niba u Rwanda rwarabikoze buriya n'ibindi bihugu biraba byigiraho bibona ko biri doable naho kera twumvaga ko Afurika ntiyatera imbere ngo Afurika ntabwo yatera imbere Afurika ariko iriya ni good example yabaye ku Rwanda uburyo umuntu wese arimo arabireberaho avuga ati ni gute igihugu nk'iki ngiki urumva kidakora ku nyanja kidakora ku biki gitera imbere gutyo kigasiga ibihugu byose ubungubu sinzi niba utarabicunze neza ubu ngubu uzi ko n'aba YouTube bashaka kugira views nyinshi bajya mu Rwanda bo muri Afurika cyane narabibonye ubu ngubu gutangaza u Rwanda egare kugira views nyinshi narabibonye no ku mantuze ejo bundi narabibonye no ku ma social media n'ibiki byose buri muntu wese ushaka kuvuga ikintu kuvuga ku Rwanda YouTube muto gitangira ahita agira views cyane so urumva ni igihugu ubu ngubu cyateye imbere ku buryo icyo biba bisobanuye ni uko buri muntu wese arimo aragikurikirana icyo gihugu arashaka kumenya icyo gihugu arashaka abantu bafite interest kuri icyo gihugu ibintu bimeze neza niba ubona abahanzi b'abanyamerika bataramira hariya nabonye n'iteramo kofi rishaka kujya hariya nabonye n'indi ni Dana White wa UFC yego havuga uburyo ngo bashobora kujyana match ya boxing mu Rwanda ya UFC bidasanzwe ibintu twumvaga ari inzozi kera bavugaga inaricyo cyose aba banyamerika n'ibindi bihugu bakorera muri Afurika ukumva it's either South Africa cyangwa ibihugu by'Abarabu ukumva igihugu gito cyo muri East Africa ntikihostinga ibintu nk'ibyo ibintu bidasanzwe so ibyo byose bikwereka ko abantu babakora barakora ntabwo basinzira umuntu yashyizemo imbaraga ibintu birakoreka birashoboka cyane rero twese ni ugukora cyane abantu bose bakora ngiye mbaha salute urumva abanyamakuru barimo gushyiramo imbaraga mu kazi kabo mbaha salute bari n'aba YouTube basigaye bakora cyane biraryoshye ndabasohoza cyane by the way YouTube ubungu ni igitangazamakuru niho igitangazamakuru ryimukiye muri iki gihe sinzi niba utarabibona narabibonye buri nkuru yose ni hibere n'abana bavumbuka bashya bakora cyane bikanshimisha cyane niho bisigaye ngo bibera uwo mu YouTube wemera cyane ninde
se kari benshi Mhm Mu Rwanda mbira batanu Mu Rwanda Mhm Mu Rwanda kibazo babaye ibitangaza makuru abenshi Babaye oya hari nabatari ibitangaza makuru afite YouTube zabo kugiti cyawo Erugiye kuvuga umwe kuri umwe ndi yahita avuga ati ariko kuki tamvuze kuki tamvuze Nazi bazo utaza kuvuga uyu munsi uvuga ubutaha Uvuga icumi Ababa nabarenze Kibazo turi inshuti rega bose Hari cyose vuga amazina ayo utavuga uyu munsi ayandi ubwo uzabare ako se bahayamba Nawe ugiye koza nka byanjye ngo ntiteranye nta kibazo Bibaho kwibagirwa Ni byiza Ni byiza kutiteranya Rasozande. Akorta muri kanyu cyane muri 90 y'abantu. Babarira. Abarari bose basabe. Cita. Ni benshi. Manibu rafiki yangu. Ah Manibu. Ramba. Cita magike. Urumva. Ndimo ndavuga bonziranye nabo ariko n'abandi nirwa nkurikirana ni benshi cyane. Urumva. Icyara cyane iyo uri muri bihugu byo hanze biroroshye cyane kugira ngo urebere amakuru kuri YouTube kurusha ko wumvira ku maradiyo. Bande choice. Bande jaras. Filipita jaras. Hari wa undi wa mwita ndedi ni Max TV. Gasaro TV. Yago. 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 Yago hari. Yago n'abanyafite talent nyinshi n'umuhanza kabana. N'umunyamakuru, yari very talented, urumva? Yago TV nayikora neza cyane. Ni iyi channel yindi ikora neza cyane di. Zirahari ariko. Hari n'izindi channel ahubwo ubona ko zifite abanya mushuti wawe ninde uni ene umukada. Umukada. Umukada ari ati akwiye nawe gushinga intuze ariko aravuga shaho ikibazo ni uko bavuga abandi bantu ariko ubundi starated ariko yageze kuri sport nibwo ngiye mukunda cyane mu squire kandi zahari nyinshi zuko niza bavuga ibintu by'idini nazo ndazikunda cyane reka da ntago nyanze kurikirana yenda kurikirana na byose mana ngiye ndumunyamakuru urumva barahari benshi ariko navuze zisa nkaho ziri popular ariko hari n'izindi noise za dynamic muri ndahabirenesha muri ndahabirene yakoraga empire irene muri ndahabirene muri ndahabirene ariko harimo n'umudamu hari umudamu umudamu wa mushuti wacu sha umudamu wa mushuti wacu muri ndahabiye nabonye n'abandi talented afite n'abahanzi bakomeye cyane utibagirwa umudamu wa eme mushuti wacu eme twiganye na migambi mushuti wanjye nawe nabonye cyane ikomeye na migambi nyawe hari ntuze hari nabo bantu ba 3D yakoragaho nani yakoragaho fata ku mavuta na jihad nariyo yagiyeho sinzi ko yitwa jihad yes The dynamic whatever dynamic ibintu kubganwa ehe taro mutipe wa kam kipe ko tinyamirambura mujamo nabujabura adatinyamirambo nababara ehe na kubise tentira no kuri suna kabisa rego batipe aba kigari kigari mama star kabisa ariko bare ni wundi bare ni wo ba YouTuber fast. Kubita fresher ayo kubita na tentira ku bwanwa. Rero bati hadi umva umugore wa Eme urabona Eme twiganye Eme uramubona umudamu we Rose TV show right? Eme ndayisenga. Rose TV show ira Rose TV Rose no umudamu wa Eme. Bese. Eme wa atuka bisa Eme twiganye. Eme ndayisenga. Ni madamu we. Oh wow. Afite channel nziza cyane. Afite channel nziza cyane. Umuhanga cyane zikubaza zigukurikiranya ibintu. Yeah, hosting it. Aba yicecekeye buri gihe afite uburyo rero ukabona aratuje. Abanza yarabaye mu kibikira. Yarigiye muri seminari. Urumva se Eme yakiriye. Ako na Eme singiye muri seminari muri secondaire cyane. Eme na ba Chris. Eme na ba Chris. Chris aba hari kodi. Chris na shamiruka kera niba yarakoraga hehe so sinzo haherere ntago duherukana uri na Rose TV show ni channel komeye cyane na niba je mushuti wanje Gerard
Gerard wana. Gerard wana twa bashuti cyane cyane. Yari umuntu wanje cyane. Eh? Nariganira ugaje. Eh, ariganwe urumva we, ariganwe amazi kwa kirangirira. Eh, rigani eh hari uyu mupeti wavuye nawe umuhanga wavuye kuri kwa bakarenze wa mwitande. Eme. Yibiza. Kiga eme. Uri umpetezi kwa analiza neza cyane. Eh, urumva? Na ntuze. Na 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 nepo mu bicu na afite cano nepo ya hari Lorenzo radio Rwanda Lorenzo siaba gimusanze Lorenzo info mu seminari ariko Jado Max kuki adafite cano nicyo kintu nange nibaza yakayikoze sha yanafatisha nawe yafatisha cyane Jado Max cyangwa maradi yakorera na gaba mwemera gutunga canaje hari abantu numva bakagombye gukora cyane ba Filipita afite cyane ikomeye kuva kera hose Filipita na muvuga mu kanya Filipita nayo ni rafiki yango uzi ikintu kimwe gitangaje mu itangazamakuru abantu bose bamuzira nkeretse nkabanga bamwe barimo gutangira itangazamakuru ubungu tudaherukana twarahavuye ariko majority y'abantu benshi bari muri izi YouTube channel one way another turaziranye tuba tubana nabo buri munsi aricyo kintu cyiza cyane hari umuntu umba numva ngiye washinga cano nayo ikamera neza n'uyu muntu bita sinzi impamvu atabikora fata ku mavuta undi kuri amutipe yagombye ku entertaining abantu ntago mbizi ariko yari abaye businessman yarakize yabivuyemo ariko uramuje manawe ni umuhanga ngiye ndi ukamubona bwa mbere nawe ugeze mubona mu bintu nahuye nawe bwa mbere I think yakoranaga na amutipe ni bad drama right yari umwe MC mwiza cyane birakavuga nk'abavuga mu jama baragode MC ari gitaramo twari turi i Musanze kabisa abo umwe MC kabisa numva ari so talented ariko urumva ko n'itangazamakuru yise agenda arikora neza cyane he's very talented ariko abajama bafite talent mu bintu bitandukanye ni talent idateye ubwoba kimwe uzi kandi najyaga mbivuga kuki aba bapeti benshi twiganaga b'abanyamakuru bari ku maradiyo kuki badashinga YouTube channel simbiz benshi bari kubana barakuze bagiye mu bintu byinshi bitandukanye n'abo twagiye mu business ni yo future ngo itangaza amakuru abenshi urumva bagize inshingano nyinshi urumva nka Jado dukuze ni ubone ni we chief editor w'igihe nta mwanya yabona ba YouTube byamugora ariko ni uko abana batangira bikorera none so urabona usabe abaye iki na bacita urabona atari ko kazi Ego ni wara mafaranga teo. Deka the point nuko abantu bafatira YouTube channel nka views. Ariko ubundi nuko batsinzi impamvu n'abatera nkunga batarimo gutera inkunga izi YouTube channels urabyumva neza? Ubundi bakambye kuzizamura bakazishyane nibo bazanaze hano icyubahiro reka. Aha niho hari amafaranga. Kuko uzikiza cya YouTube channel gihari. Nicyo kintu ushobora gutera inkunga uzi neza n'icyo urimo gutera inkunga. Buretse nkubwire. Ubundi kera twajyaga gushaka abatera nkunga ku maradiyo tukabeshya n'umutera nkunga ukamubwira ati njyewe radiyo yanjye nibura ku munsi yumvwa n'abantu miliyoni ebyiri tukabeshya ariko iyo research ya miliyoni ebyiri wayikoreye sometimes ugasanga urimo urakorana na radiyo itarenga n'umujyi wa Kigali kandi ubwo ntagirenga umujyi wa Kigali ubwo kandi mu mujyi wa Kigali uhanganiyemo n'izindi radiyo nka 40 ubwo izo miliyoni ebyiri zakumvishije ryari icyo kiganiro cyawe I remember cyagiye mva kuri cyagiye mva kuri radiyo kari soko nagiye guhangana na radiyo urumva ngeze umuntu arangira arambwira ati none se arabiye irimo iranca amafaranga ngiye nabaciye amafaranga menshi kurusha ya arabiye yabacaga kandi nkorera radiyo utageranya na arabiye ku minara I don't think ko ari na radiyo ariyo yose yahangana na radiyo Rwanda ku minara hariya muri Kigali umuterankunga arambwira ati okay ndabyumva ibyo urimo kumbwira ariko radiyo Rwanda yanciye amafaranga make uretse no kunca amafaranga make yanyemereye yuko iri bushyire ku minara yayo yose kugeza no kuri radiyo z'abaturage none se wowe kurimo kunca amafaranga menshi ari njya guha ni iki gikomere mu nkorere kurusha abantu baza gutuma numvikana igihugu cyose went
naricaye ntangira guhimba uburyo numvuga na miliyoni nyinshi kurusha aho wari mu mutapu. Ariko ndabisudira nzana ibi mwerekeye ariko fayinari nyine sponsor nawe yibonye ariko byose byari ibintu byo guteka imitwe gusa bitandukanye n'ubungubu nka YouTube channel. Reba urabona YouTube channel umuntu arakora ikiganiro mu minsi ibiri ugasanga arebyeho n'ibihumbi ijana ubyumva neza ni gute se udatera inkunga ahantu nk'aho ngaho ukajya kuri radiyo na radiyo zitera inkunga ariko imibare ya radiyo ntigaragara nka YouTube. Ikibazo rero YouTube ikibazo cyazo urumva ikibazo cyane ni kimwe kuri aya makampani akomeye ngiye nagiye nganda n'aba manager b'aba makampani nigeze no kubibabaza aho rimwe umuntu wo muri MTN ndamubaza arambwira ati ariko sometime hari igihe nyine barakora bagakora neza pe sibyo ukabona ko bafite aba bantu atariko ejo mu gitondo barabyuka bagakora content izizi controversial zishobora kukwangiriza izina wari gukorana nabo nicyo kibazo cyabo ya nanone ya icyo cyo ni ikibazo kuko ubona ko abantu benshi baza ibintu bibiri biri controversial kandi ibintu biri controversial nibyo bibahesha ama views ariko impamvu nanone impamvu izo nkuru zo controversial bazikora ni ukubera yuko nta n'abaterankunga bafite reka tutange urugero ruri tipiko ruri tangible jya kuri Yago TV show urebe Yago ejo bundi avuga kuri ba social media influencers niba na influencer niba na blogger niba reba iki urebe views afite ya bakunda ibintu nka biri yarumva biri abantu bafite views n'abafana benshi bakurikirana radio bakunda ibintu biri controversial uzabirebe na kera iyo wakoraga inkuru ishyushye irimo guhangana n'abantu n'ibyo abantu bumvaga twe uzumve no sense impamvu abantu bureba ukuntu bakurikirana amaradiyo afite izi nkuru zo muri siporo zifite controversial ukuntu tubamo nisi abantu bashaka ibintu bibi gusa urumva iyo utangiye kuvuga ibintu biri konsa arutse ko nanone kurundi ruhande none se ko izi channel zivuga ibintu by'Imana ko nazo zigira viewership nyinshi cyane kurenza n'izi channel zisanzwe zikora izo controversial byose biterwa na editorial line biterwa n'umuntu ubikora ntabwo ushobora kunyumvisha ko inkuru mbi gusa zisenya ari zo zonyine urumva zibona views nta channel z'Imana zivuga ibiganiro by'Imana zibona views nyinshi cyane just kubera umuntu wavuze imirongo muri bibiliya akaza gusariya agasengera abantu akavuga imirongo muri bibiliya akabigisha ibyo Eliya yakoze urumva nari ngiye kuvuga teolojia ariko nsanga ntaho ndimo kumubona muri bibiliya nawe cyangwa ntabyuze byanga byakunda bahari ahubwo nagusoma bibiri Theogene ni umutagatifu ngira ngo I think ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa mbere 30 z'ukwa mbere something like that ariko ni umuntu uri aho ngaho nacyo yakoze cyadanje so the point ntagari ugora wavuga ibintu biri controversial no no problem ibintu biri controversial biterwa n'aho bivugira urumva nka Kigali ni umujyi ni igihugu u Rwanda ni igihugu gito cyane Kigali noneho ni gito cyane kurushaho bwira ibintu rero abantu birirwa basenyana nibyo bizana mu rwango urumva uyu munsi uravuga na Theogene ariko mu bantu bagukurikirana harimo na bene wabo na Theogene urumva urawe wikuriye urwango gusa rutaraho so byabaga muri siporo cyane ibyo byibuka urubyumva ibyo byihangana n'ibiki byose ya uretse ni content zabo which ntacyo bimbwiye cyane urumva ariko I think yuko hari content nyinshi cyane wakora zigatuma utera imbere ukabona abaterankunga urabyumva ya kandi ukabaho neza so icyo nshaka ngiye ni uko aba YouTube bareke gushingira kuri content zituma gusa babona viewership ahubwo batargeting content zikora iki zibazanira abaterankunga which nayo ni abaterankunga bo mu Rwanda nabo bakagombye kuba bamamaza kuri content hari umushuti wanjye witwa Mark ndabyibuka kera yigeze kumbwira ikintu kimwe urabyumva neza naramubwiye ngo ngiye gushinga website urabyumva cyera back nko muri za 2008 cyo gihe I think yari umuyobozi muri bira bigo bimwe I think nka za Rwanda Cell cyangwa Rwanda Tel urabyumva yarambwiye ati website yawe nitangira kugira audience at least 10,000 ku munsi uze nguhe inkunga yego kandi pretty much yari nka 5,000,000 nibura niyo bari guhagurukiraho so niba se icyo gihe mu myaka 10 ishize wari gushobora kubona inkunga iri hagati ya 3,500,000 hejuru y'uko ufite website gusa yarebwe n'abantu iyo ifite urumva
audience yabantu 10,000. Uyu munsi wa none ni gute umuntu ushobora kure kuba afite channel yakora ikiganiro ka uploading akarebwa n'abantu hagati y'50 n'100,000. Aba dafite sponsor. Marketing managers bizo company bari he ahubwo aba YouTube abanyishyure ngiye ntangira kubagurisha. Kubagurisha. Nana kubyumvikana seriously. Uziko harimo abatipe hariya usanga koze ikiganiro minsi 2 akaba yarebwe n'abantu 300,000. Ya cyane. Izi company ziri Kigali kuki zitamamazanya n'aba bantu? Ubona biyamamariza imiti y'abantu bongera imbaraga ngo bagera gute nibyo byonyine gusa bikarangirira. Ya urumva? Ntabwo ushobora kubona sosiyete y'inzoga yagiye kwamamazamo hari. Ntabwo ushobora kubona izi sosiyete zituma nawe zagiye kwamamaza hari. Aya masosiyete akomeye ni nayo agirana amafaranga. Ya masosiyete ushobora kudiringa hagati ya miliyoni guhera kuri miliyoni 6 kugeza ku 10. Ya. Kuki ni kigaragara gutyo mu mibare zira ni views zigaragara abantu barebye icyo kiganiro ni cyane bora advantage yo kwamamariza kuri YouTube nuko ibyo biganiro byaho bihoraho aho kizaje sabe umuhamagare kwanza ngo hende mero ye ahubwo abantu bashaka ko mbakora ubuvugizi bampamagara kuko ndabona je birambabaza ko aba YouTube mu Rwanda sabe mushuti wancu aguhamagara urumva bafite ama views angana kureshya urumva bakagombye kuba barakize barubatse amazu byararangiye uzi ibi bihugu impamvu ubona aba influencers bibi bihugu nka za Amerika bakira abatera nkungu bwabo barakwiruka inyuma urumva ubwo ndagusa views akaba guhamagaye so ngemba niba abantu bamamaza mu Rwanda why mutamamaza kuri za YouTube channel mushobora kuba muvuga toke bari abana reka nibyo bivuga ngo namatiko reka dufate ko bavuga amatiko ariko iki targetinga sana amatiko targeting audience niba ayo matiko bayavuga kaguhesha 100,000 watanze amafaranga ibyo 100,000 bikaba byarebye kampani wibuka ikintu rutamo wibuka ikintu banyira aba makampani ni bande naba basaza batumva ibyo bintu tavuga ataba bahungu batukana ariko ntabwo banze bana basaza bava na kampani ntabwo bibuka mu Kigali marketing department nyinshi z'i Kigali zibamo abana babo bakobwa n'abasore batoya bosi kujya kubyumvisha bosi icyo kivuga n'iki ba bosi nakashaka kubyumva ni ba basaza ariko ntabwo banze ba basaza twajyaga tujya kureba bakatubwira ngo kabana ngo mwe mvuga Cristiano na Messi ngo bangora ntabwo bikaba musa wamuviye uriya wamutunguka imbere ukamuga ngo ngiye yaguhitana ariko numva ni mabire mu Gemfitos mfite company amafaranga igice cy'amafaranga nakijyana ku maradiyo n'amateleviziyo ikindi gice nakijyana kuri YouTube nta n'ikindi kabisa that's it niba umbwira ngo uranyereka 50,000 uranyereka 100,000 ku kiganiro wakoze ku munsi ahubwo aba ba YouTube bose ni bansengere ngire amafaranga nshinga ama company ndabamenamo amafaranga yose wahakaze seriously kuri birabashe kandi bina bintu biravuna n'umukagira ngo ni ibintu byoroshye biravuna kuko itangaza makuru narari koze ushobora kureba bari abana bari kuri za YouTube channel kagira ngo ni ibintu byoroshye kugira ngo ukore ikiganiro wa uploading ukore ibiki byose urumva umunsi wawe wose utakareba muri bira bintu rutamo biravuna barabara abantu barareba bakavuga ngo babasa benga babacitanga babamani bunga babajarasinga biravuna so ikintu kizabamo nuko bari abantu muzaba amafaranga bacika intege babivemo nkuko n'ubundi abanyamakuru bava mu maradiyo bakagenda bakajya kwishakira indi mirimo urumva kandi byari ibintu byiza kuko abana bari batangiye kwishingira business ubwabo mu YouTube channel urumva byari bikwiriye ko noneho n'abasponsor batangiye gusponsoringa za YouTube channel urumva bakazishyira amafaranga barapepe akiteza imbere kuko umuntu yashinze YouTube channel umwe igatera imbere ahita hiringa na production department yes cyane ugasanga yatangiye ari umwe ejo ugasanga afite abakozi 10 ari cyane yitwa nini Afrimax sinabonye yari afite abakozi benshi ari gihegeze gukora ikirori munifite abakozi barenga nka 20 yes ni ura mutipe wa Red Bull JD yes reba abantu bayakoreshaga akoresha Red Bull JD anigeze kuba ari muri controversy n'umukobwa umwe amushuti wanje twakwara kuriye mu ngando ariko n'umukobwa ntago muzi kuri Red 1 si umuzi oya nje turaziranye ariko twigeze kujya twari mu ngando zimwe ariko yari umwana mwiza nuko nabonye ariko nari nzi ko ari byo gutwika bisanzwe byo kuri YouTube yari umwana mwiza yaje TV one waragira
I think na ina rajia kuni yenda mos. Ah, tu kara kora njia, kara kora njia. Kura zirani. Je, kara kora njia. Yaro mna numuhanga chana. Numuhanga chana. Je, mna kora njia. After na YouTube na Sandrine. Sandrine, yes. Sandrine numuhanga chana. Aho kuna kuna nizo kazi kuvuka kuri yes. Numuhanga. Bauri munga nonga wana nonga na witonda chana. Ka- Yara chete, sari kuyu muhaya mikoro buri javuka. Buna kuna wana babafiti mano tu watu tazi. I know, yeah. Ari karasoma arategura zino numuhanga cyane tebwo. Ahubwo buri umuntu ngere nzi kuri cecetse ni rugaje. Iyo nza kuba nzi ko avuga kuri ya nari parara muri Christchurch. Baba we, nari muzi. Je nari muzi, tumaze imyaka myinshi tuzenanye. Nari muzi kuva kera. Numuhanga. Undi muntu nawe nari nzi ko cecetse burya ni anta, anta nayo nari parara muri Chris. Sora cyane. Eh? Araba. None uko tazi baraba foste. Uzingabo Ruben ingabo nuko ari bya bindi umuntu abapanga ibintu nyine n'umwe ubundi gicumbi na forward bose bo intambara ari kuba hagati yacu na Grand Frere Castari yari kuduhitana yari kubaba ubungu ma radio i Kigali reka uru emera mutwara mukada na mutwara hari n'undi mupeti ukorera cyane yitwa yita ngo ni mupagasi yitwa nde ni mupagasi maybe aravugura mupeti kandi yatangiye kuvuga siporo wagira ngo niyo yiberamo gusa yitimuza muri wewe muzi mupeti uvuga siporo kandi iyi kamera gutya kandi ukabona ibintu ntabwo yibeshya Very good journalist. Nubwo narati njye muri make ndo kurukita ubu ngo nta nubwo najya kurukita abana bo hanze nahera kuri aba bana bari muri za YouTube channel hano ariko ruta muzataraza ndo kurukita sport ubu ngo nta nubwo nakwirushya faturiya eme fata mpagase fata nuriya mpeti uriya mpeti bakarenze bakorana nawe ndamubona w'umu agent Ura mpeti na yone muzima chane. Aravuga. So niwa haru munu ya minifika radio. Yende uyebe wa karenzuri ya mpeti. Na rejisi. Grand Frere. Uro mbongitande di. Rikari. Rikari. Fata Rikari. Fata Eme. Mutamusha aravuga shao. Fata Mupagasi. Uro mva. Ura basi viramo. Ujiri kuri radio mge. Ura basi viramo. Uwa shire umrongo wa ushaka kukwale. Ramo nebichi vyoose. Bara kuku bitirichigari. Ura mwenye bara uchalenge. Muvujie mu ntago bavye. Umva neza nindi kuvuga kuri Rikari. Rikari. Uzira mu kipe. Yewe we. Tala. Ari kuba n'abantu twahabaga mu Rwanda babahehe. Ibyo nicyo njya nibaza. Ntabwo mbizi. Bara abana. Ari kubanza nta tangaza makuru bakoraga. Cyangwa se. Nta tangaza makuru bakoraga. Ntaragiye ureba nk'abantu kavuga. Uko icyo gihe tuva mu Rwanda doko turi mu Rwanda cyagiye wagendaga abantu bari bahari hari Rigani hari Faustin hari Ngabo Robin nubwo ngo nibo banyamakuru babonaga bari kuzamuka abandi utababona abandi ntago nari nzeyo bari aguriye na Faustin nayo numuhanga baba we muhanga cyane era aho wabonaga ko tuje yitonze ariko muri iyi myaka urabona ko noneho ewan Yeah, arakura, umuntu arakura. Na Faustin na mutwara. Faustin umuhanga. Faustin, hari umpeti nayo nibagiwe. Hari uyu mwana ukora wakoraga kuri Radio Dis wagiye mu biganiro bya Rayon Sport. Ndi kumubona ntuzi yarandikaga kera. Ni Wasili? Hari Wasili? Yego hari Wasili. Yes. Hari Wasili? Ariko ari nundi wavuga ngo yagi niba yaragiye kuri City Radio. Kandi ntabwo wagereza match Rayon nta nubwo muzi. Ujye umva wagereza match za Rayon Sport. Aha, ego. Ura no mukomentator mwiza cyane. Sinzi mpamvu naragiye mpamvu zibura abanyamakuru. Mujye kurokitira kuri YouTube niho abantu bari. Bose niho bayibereye. Hari undi wakoranaga n'amakare ariko kukimwibagiwe kukimwibagiwe kweri hari undi mutipe wakoranaga na Sam Karenzi aza kuva kuri Radio DC Sam azi kureba atanu uriya mutipe yandikiraga Inyarwanda ndamwibagiwe
wandikiraga inyarwanda muhanga ya yandikiraga inyarwanda aza gukorana ba Sam Karenzi aragenda mu bintu bya sport nimba yari yitaga nguki afite n'izina yitaga akorana na Kazungu na Sam nawe nanose aya ya aragiye nacyo Ugonjia na vuka kama kiti baba di bariki kuzi YouTube na kuna vuzi bariki kumara radio koko mara radio na uhari talent tariki zozo zara fashuka. Ugonjia na vuka kama kiti bariki kuma YouTube kusari ya ushobora gufata ukaba hamafaranga bakaza kagukorera umuji bakahita bawufata. Ugo singiye muri entertainment. Entertainment. So ni bikwereka abantu bashatse uko mahari ahantu harimo talent kuko ngubu. Abana benshi biyaminiye badafite ahantu bazamurira izina basigaye bajya kuzamurira izina ku maradio ku ma YouTube which is good yeah umva YouTube ziriho hari n'undi mpeti uriya mpeti pamwitande wa nawe nabonye afite channel ya YouTube yavuye kuri radio wakoranaga na ba Castar bamwitande yagiye no kuri radio Radio One nawe nyuma iva Sinzi kandi sinzi mamba bafite bakunda kuza kuri radio n'abajya kuyindi eh dukoranaga na bagicumbi bo mwitande na ba forward kuvuga nde katage namwe bagize izina rye nawe no kwitangaza amakuru barize harimo bafite benshi bazi itangaza amakuru hariye nuko babuze gusa umurongo w'abantu nyine babakubitamo esprit kubashyira ahantu bakisanzura kubaha amafaranga bifuza none iyo team kanayubaka oya ejonde narindi na nubwo ukeneye umunyamakuru umuseni ubugabo bakwibera abaseni narindi kuri YouTube gutya ndi kwirebera ibintu nibereye hano mu rugo kabisa nimugoroba sinzi ukuntu naguye kuri channel izaho yikwa kandi kufungura page indikomanda channel mu Rwanda ndanje ndareba baba we rutamona gwe ku mwana akana kakuga kagahanga nkumwazi ariko naravuze bobo dore umunyamakuru turi umunyamakuru ariko nsanga ngo yakoreye ngo niba kuri TV 10 niba tarayikoreye simbizi kitwa ngo kitwa Sonia Rora narakabonye ndavuga mbega kana Sonia Rora Sonia Rora mfiti wanje yabaga inyagatare apana nakana gato ariko bigikara senibuka nago mbizi niba ari igikaye bari inzobe niba ari ibikisimbizi nago muze ariko ndamubonye kuri YouTube ndebe ukuntu kavuga aruwa nzi nawe ufatanga za makuru neza kera yabaga inyagatare nawe umuhanga harabana kuri YouTube babahanga shaka na bobo kuki nta radio agira ariko akorera bobo we bobo mushuti wa Axel Eki kibazo sinzi na radio yo zero kreta ahantu za zero kreta ariko nibyari nkubwira yuko YouTube ibyo byose ni just an example yo kukwereka uburyo YouTube irimo kugenda expose talent byagakwiriye n'abantu yuko bahatera inkunga ubu tugiye kuvuga twavuga abantu benshi cyane bazamukiye kuri YouTube channel zungu benshi urabyo yeah so which is good urumva ikibazo nuko kubera ibyo bintu byo gukorera ama YouTube atagira amafaranga bagenda bajarajara kandi the more ugenda ujarajara uva ahantu hamwe ujya ahandi niko unatakaza n'iki imbaraga ziragenda zirashira utakaza umurongo utakaza imbaraga utakaza focus kuko utangira kugendera ku mirongo itandukanye niba uvuye kuri channel imwe ikubwira ibingibi ngo nibyo ukora ukajya ku yindi ikubwira ibingibi imyaka ibiri itatu tayari bya bintu bizaba byakunanije usubira inyuma kandi match waramuzamuka neza usubira inyuma ariko ti usuko twavuze cano twibagirwa DC Crema we ariko twavugaga ibya sport DC Crema ni cyane ikomeye naje cyane ikomeye cyane iri mu Rwanda ya DC Crema naye njye mubona yambara marinette ajya kundo kwa abana yitanga ubunyango man of the match ngibiki ose binavuga icyo birimo abahanga habuze uko bamugane YouTube ahubwo niyo isenga irimo kugabura itangaza amakuru byo mu Rwanda nkirimo irimo abantu bateye ubwoba hari babandi umutipe witwa niba ari Gasana ariyo Gasana nawe ujye uhamagara abantu nimba atabeshya nimba beshya tsumbaze
Ubije ubona uhamagara ngo ngamara cakavuye ngo mu mugi hamagara abakobwa abakobwa bariranga abahungu babanze. Na wapiti bibazo byinshi. Ah, wa njye ukore. Abiye meza nka nkaprankish. Ehe. Ei, varia na vai inter na vai entertainer. Yeah. Ah, você quando não vai comprar os seus dias de lá, na verdade. Eh? Mas ainda vamos furar o engarrafamento. Eu vou fazer um pouco de novo. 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 Eu vou fazer doki kagenda yihindura ku urayo autonominga ku buryo ihindura gahita fata ikindi kiganiro so ukagwa ku yindi channel utayiza ukumva umuntu ugahita wumvura mu menyere gutyo gutyo and izo channels zose zirakomeye uzu views zaza zibona aba petro aba demi imbaraga nyinshi cyane zirahari nyinshi nizo tutavuze nuko ubu turimo tura brainstorminga gusa izirya hafi wa mwana wavuga gufite channel ya YouTube ahubwo wabiretse ni ntuze wavugaga barya inyonza. Yes. Ata mu muhanga no mwibuka zamani nka 2012 na 2013 umuntu utagira cyano kandi ubona yuko ayishinze byaba ari ibintu bifatika cyane ni jarike arike nawe narabimubajeje yanarana ariko uraduha makuru buri gihe nayo bimpamva dashinga cyano nubwo ari umuyobozi kuri radio yakayishinze rega nta wumenya ahantu no gufata ikibanza buse ngiye ko nta mwanya ngira singira rimwe gusa nkashyiraho Instagram ashinze channel byaba ari ibintu byiza cyane nanjye ubwanye nayireba channel ya Jarike nagara kukubeshya ya nanjye nayireba bien sûr ya Jarike ni umunyamakuru muhanga cyane ya aranabikunda aranabikunda cyane ufite passion pe ariko abirimo si ya nahere ne mu byo kwandika muri nani harabizi ni ibintu bya ni Fredes ya so pretty much nibyo ngibyo ubwo abandi nabo tibutse ubwo tuzabibuka ubutaha nuko gusa twarimo tubrainstorminga tuvuga kuri ibyo bintu by'uko abaterankunga abantu batera inkunga bagatangiye kureba kuri za YouTube rutamu hari n'ikindi kintu twanasorezaho turangana no kumusozo ndi gukunda aba banyamakuru ari kugenda bakora muri ya modo twakoragamo mu Rwanda ibintu byo gukorana n'amaradio ntabahembe bagakora ama pourcentage. This is the things abantu bagombye ko abanyamakuru babyadabute rwose aba maradio aba bose babo ntibagakire ngo bacururuze amazina yacu for free yo mu mwubaka abantu babimenye umuntu yaba ari umustari bingana kuriya rega this is the thing private sector mu Rwanda isa nkaho itaraha agaciro cyane itangazamakuru yeah kurumva kuko umunyamakuru aragenda akamamara akaba umuntu w'igihangange abantu bakamwemera ariko ugasanga abantu bashaka kumuha amafaranga ajyanye n'izina rye byabibabaje ubundi ubungubu rukritoma number one ubungubu yakagombye ko ari imodoka mbere y'ibindi byose rukrita umunyamakuru muhanga kabisa aba bose b'amaradiyo babona amafaranga abanyamakuru bose biyita ko ari abasinia mbere y'uko baguha installation bagomba kugurisha imodoka ibintu by'umunyamakuru muhanga ugenda na moto ntago bibaho cyo cyakagombye gucika number 2 bagomba kugukodeshereza inzu nziza yeah ibyo ni ibintu bigomba kuza bitarajya ku mushahara ubwira ati ngende umunyamakuru ni senior mbere yuko twumvikana umushahara urangurira imodoka niba ufite imodoka agukodeshereza inzu nziza ayishyure nibura umwaka kabisa ee iyo niyo kwitoma umunyamakuru musinia aba niba kubona hanze babona urasa neza uratwara imodoka nziza urumva utuye mu nzu nziza kurutamo witegereje abanyamakuru ba Tanzania mu modoka bagendamo n'uburyo basa iyo umupira w'amaguru aza mu Rwanda akavuga ati murami imodoka murami inzu kuki umunyamakuru musinia ajya gukorera company runaka agenda na moto atuye mu nzu mbi ibyo nibyo bintu bibiri mugomba gushyira kuri kontra zanyu
niba hari radio gushaka uyibwira ati hey niba nta modoka ufite weka gari chini gutamo niba udatuye mu nzu nziza weka nyumba nzuri at least bagushkodeshe inzu y'5000 mu mujyi wa Kigali kabisa aho ngaho uzaze tuvugane nzahita nemera Christine that's true ubumushahara bwumvikane none ku ruhande nashaka gukubita umushahara haje no mu percentage ariko gukodesha inzu nziza yena kugura imodoka nibura miliyoni 10 zimuvemo kabisa mbere y'umushahara 10 miliyoni zimuvemo ariko nawe ujye gutanga umusaruro koko muze gukora ibintu bisanzwe nyine kuri ibintu kiganiro wakoze aho uvuye abari cyo ujyana harishye na uzane creativity true tumwe bita make no sense kabisa ubundi wige relationship n'abatera nkunga kuko rana ma problem yo mu Rwanda bo ngubu urumva kuzana umunyamakuru byonyine ndi guhagije agomba ko ari umunyamakuru ufite na marketing skills yes true ugomba kuzana no kuzana abatera nkunga kugitse very true ya kuko marketing department nyinshi usanga zitakora ku maradiyo nizikora nagari cyane so kandi kesha aba boss bibo mu Rwanda ntago bakuzanira FM gusa babana shaka n'amafaranga yeah so ugomba kwiga uburyo ugomba kuzana abatera nkunga so mu gihe urimo gukora kuri radio ugomba kuba kana creating a good relationship n'abantu bamamaza ibyo bizagufasha kugira ngo ugire ijambo ahantu hose uzajya ubu ngo njye manutse kigera nkakora na YouTube channel na abatera nkunga bahita baza tuzazishinga mu myaka izaza ko I have a good relationship n'abatera nkunga bazi icyo nabamarira bazi icyo nanjye bamarira so abanyamakuru benshi defo bagira ntago bajye bakreatinga good relationship n'abatera nkunga icyo kibazo urabyo umuntu abari hari yagakorezo YouTube channel n'ibiki byose ariko ugasanga ya free time abonye arimo arahanginga out n'abashuti be n'abaki uno umwanya wo kugira ngo ugiye gushaka abatera nkunga inshuti zawe nago zakagombye kuba YouTube abagenzi bawe inshuti zawe zakagombye kuba araba businessmen bafite ama business rutamo ikindi twirinze ari mu kazi ugomba kuba ari urimo kuganira nabo ngiye nanabonye n'ikindi kintu cyanafasha n'abanyamakuru reka tunabagire inama kuko twabibayemo igihe kinini irinde kumenyana n'aba bafatanya bikorwa nurangiza uje utangire kwemera utudufaranga twabo baguha twamatike two kugutizinga utudufaranga twabo baguha twa buri munsi ugatangira cyangwa kuba kubanzana ibibazo byawe no kubasaba amafaranga no kugira gute ibyo bintu kuba tutarabikoze nibyo byatumye tumenyana n'abari abagabo bakanaduhana icyubahiro kuko utangiye kumubwira ibibazo byawe ukagahesha na respect ariko nanone uka unyandi twavugaga ku makipe kare ukagira na plan yeah uburyo ushaka kuraninga ibintu byawe urumva ukubaka ikiganiro ukavuga ati ikiganiro maybe nzangikora amasaha naya ngaya urumva audience targeting nta ni ingi ndashaka kurikiza bakiyumva n'abantu nkaba aba competitor banje n'abangaba ese nzahangana nabo gute kuri isaha urabyumva targeted audience yange ni yingiyi abatera nkunga nifuza n'abangaba nzabageraho gute ese amafaranga nshaka kubakuramo nzayabona ubundi ukagira n'amafaranga runaka nibura wifuza ku making buri kwezi ukayahiga mpaka uyabonye kuko kuvuga amagambo gusa gukora ibiki byose ntabwo bicuruza nibyo bindi bizarangira n'undi ubivuyemo ukajya guhinga cyangwa ukajya gukora ibindi kandi byari ibintu byari kuguteza imbere amafaranga icyo ni cyambere murimo gukorera muri muri entertaining abantu ariko nanone murimo gushaka n'ubuzima so mugomba kumenya rero ubwo buryo ubuzima mubona mu bihugu byo muri Afrika kenshi abatera nkunga babo n'aga ari abantu bazaza bakwishakira n'abantu bisaba kujya kubishakira urabyumva ugomba guhakwa kugira ngo babone reka nkoresheje ijambo nubwo rwose ubu ubafitiye akamaro kurusha uko bagufitiye akamaro cyane urabyumva neza ari n'uzakwamamazaho ataniyumvisha n'impamvu yaguhaye amafaranga ye yes kandi pretty much urimo kumugirira akamaro so umuntu nk'uwo ngose urumva uzamukoreye niba atari we ugomba kumushakisha muze muhaguruka mukomange
mugende mwerekana uvuga ati ngiye mfite channel urumva iyo nkoze ikiganiro kimwe ku munsi kirebwa n'abantu 50 muri make nkwamamarije by enough niba ikiganiro nagishyizeho saa 2 za mu gitondo by saa 5 za bamaze kurebwa n'abantu 50 kuri abantu 50 harimo aba diaspora harimo ibingi byose n'abayobozi kabisa urumva nta kindi ngukeneye kumpa miliyoni imwe gusa buri kwezi kugira ngo nabyoroshye umubwire ati ndashaka kumpa ibihumbi bingahe 30 bya buri munsi kugira ngo atanumva ko nayo niyo miliyoni ari butangara amafaranga menshi cyangwa 200 bibunjemo ibihumbi 30 bya buri munsi ko urabizi ko ku kwezi ni miliyoni imwe n'igice cyane none se nubona umuntu wa miliyoni imwe n'igice ukaba umaze kubona abaterankunga bangahe 5 n'amafaranga angahe unasorereka unashyire muri imisoro of course ari amakampani ahita ayishyira nta kibazo niyo wasigaramo iyo miliyoni imwe warubaze ibyaba ari ibyo niyo waba ukuramo ibyo 5,000 that's good money aya ni amafaranga gusa y'abaterankunga just kwicara hari ikiganiro kigasohoka gusa miliyoni za 5 ukaba uzifite waba ufite iki kibazo so uzajya kujya kuri revo noneho utangira kwamamaza kuvuga ngo ikiganiro kirasohoka gusa baguhaye 300,000 kimwe cyonyine ukagenda ukabwira umuterankunga akavuga ati noneho mfite ikiganiro gikomeye byacitse iki cyo kirarebwa n'5,000 zana inoti ya 200 nawe ngo uterekemo cyonyine gusa ugatangira kugurisha ibiganiro noneho aga kugurisha ibiganiro byose aho ngaho revo yo kwamamaza reka nkwereke n'indi tekinike abantu batazi tuvuge hari umuntu ushobora kuba akora nk'ibiganiro nka 30 ku kwezi urabyumva neza uzaba ugenda ushake umuntu ugw'100,000 buri kiganiro kigiye gutambuka uvuga ati hari ikiganiro ngiye gukora cyiza cyane impamo 100,000 urabyumva neza shakamo abantu 10 baragukubita miliyoni so ikiganiro kimwe cyonyine cyakiri kigukorera miliyoni utaragira n'ikindi kintu ukora kimwe cyonyine bikaba birarangiye ejo ugashaka abandi baterankunga mu bindi biganiro ayo 100,000 ni amafaranga n'umucuruzi wa Nyabugogo yahita yagwa kugira ngo agaragaremo ikindi mwige tekinike yo gusohoza abakire aruta ibyo bintu najyaga nkunda kubwira abantu buri gihe abantu kuki badasuhuza abakire kuki ahubwo ubyuzuyemo abakire ahubwo igikomeye ariko rero harimo abahanga birirwa basuhuza aba diaspora ikibazo n'aba diaspora ntibaba basuhuza gusa ni ukuvuga ngo turasuhuza aba diaspora niba hari umudiaspora uguha amafaranga muvuge mu izina nushaka uvuge n'abana be uvuge nabo basengana urumva byose n'abapasiteri banza usuhuzemo nk'abakire babiri bana banza usuhuzemo nk'abakire babiri banza nk'urugero bavuga abaterankunga bawe bishime banza usuhuzemo nk'abakire babiri eshanutamo ariko dore baragukumbuye ndegewe se abakire babiri ufite nawe urashaka kunteranya ariko umugabo wa mbere suhuza benshi ari umugabo w'inshuti yanjye nubwo yampaga amafaranga make cyane uriya niwe niwo muntu wanampenda gaco wampaga make ashoka mise mutekereza mise mutekereza ntekereje babiri umuvuge n'ubusaba nurangiza umuvuge nta kibazo bana Greenwell Greenwell ndamusuhuje cyane cyane niwe muntu wandutanga amafaranga y'iyi n'ica n'ikize anigena nayangaga kabisa burundu nkavuga ati ntuzongera kugaruka ariko kubera ko ari inshuti yanjye niyo mfura rwose amakopensi dizi ndanamukumbuye kabisa amani nanjye amani wakire ni benshi kandi nkasuhuza ndi koko komeza ubigishe n'ukuntu bazaba basuhuza abakire babyumvireho amani ndamusuhuje urabyumva ikigali ako bigashize imyaka myinshi urashaka kunsubiza inyuma hajya nyibutsa ariko bi mu bandi bakapu twari dufite hariya benshi ewe we haji river trading haji mututo hari mu mugi nawe ndamusubuje cyane bisa river trading yari amakenka yari ameze neza MTN ndayisuhuje MTN urumva hari abantu bo muri river trading b'abantu b'amazi b'abanyakenya barabanda basohoje barisaba cyane
umugabo uriya mugabo wacu uzika sigaye afite ishuri rikomeye cyane Nyarutarama riteye ubwoba bro ryigisha Cambridge yarakomeye cyane Hussein Rakibet Rakibet imeze akuma kampani zose za betting n'akendezo zose ariko do you know ko ari nge muntu wa mbere wabamaje kampani ya betting mu Rwanda LPS right Chabet LPS hajya umugabo wa ukoranaga naye amwitande ndi mu Rwanda yari ifiti yange kabisa ndamwibaje n'abataliyani benda bibuga cyaje kijya kuri Miri Corinne za company zose zibanzo za mbere zose ni njye wazabamaje Africa Bet urumva Tigo Tigo naye yaratubandaga cyane urumva abantu bacu ni benshi n'uze babantu b'amaduka ya sport nago bibuka eh abantu ba sport na yatubane sam araho ariko sam yigeze kongira ngo tugomba kujyana Thailand sinzi ukuntu fije haragi sam nawe sam yari sho ariko numba nacyamamaza ndisi naramwumvishira ndisi naramamaza kuri radio ndisi sam no munyamugire yana munyamugire atari hari magaze Esperanza Esperanza ndasuza no na boss wayo magaze yo kumuhima sha ira magaze ari cyo cyama mama paste mama paste kabisa yuriya no umuntu ukomeye cyane nyiri Esperanza uzukuri A1 Israeli ni kama nyumbani arana abantu babarokiye no mu nzuzi za Yordania arasengeye azi business bikomeye cyane my friend ku myaka 14 yari afite iduka n'ikamyo oya tana ubundi barabagombye kuba bari muri retirement nyaka kari muri retirement ku myaka 14 yari afite iduka n'ikamyo wongera hiki wongera office ye iduka n'ikamyo ku myaka 14 ni gute atashinga uruganda ubu ngubu yambye story ye kabisa mba avuga ko se umuntu akoraga iki koko abantu ku myaka 14 babaga bafite iduka n'ikamyo ubonye na ofisi ntemeze kimwe ni uriya ari mama uriya muhongo twiganaga bamwitande Abdul muri Muringa supermarket uriya mama niyo yigeze kumbwira ati muri demi 98 97 yaramaze kuzuza kadastre mu mujyi wa Kigali abana kano arakora my friend byo kugira ngo abadamu bazi gukora nyiri Esperanza uriya mama pastel ku myaka 14 yari afite ikamyo n'iduka afite history yo nahuraga nabo bambwiraga amateka yose kimwe nawe mukira wanjye nyiri The Manor Hotel hakwira cyaba hira hotel ndi irahari Nyarutarama irahari uriya mugabo w'umwongereza nawe se muri 72 yabwiye ise ati nyihera udufaranga duke yajya gushinga iduka urumva naho yahereye mpaka itakira ubungubu ni umukire ukomeye cyane ufite hoteli ufite n'amadealership mu Bwongereza 2022 abantu bose bakizwa na business my friend amakuru ya Vira Portofino abantu bacu bameze bate babashuti banjye bariya bameze neza STC bameze bate babahungu banjye baba type banjye ani ni Auguste ninde ari type w'Liverpool sibere muri America se mushuti wawe mushuti wanjye yagiye muri America ariko arabandi yasize hari mu Liverpool yasize ari ya mu Liverpool barahari bari Kigali to urumva so abandi batera nkunga nabahe bakomedi unyibutse ariko dina ntaza kwibagirwa abantu banjye bo mu gaciro ya gaciro gaciro na abantu bacu cyane ndabasohoje bose kabisa ndababona ni benshi so ahubwo ejo bundi ndatangira kwigisha abantu amafaranga ariko di cyano yanjye nayo nubwo igiye narayisinzirije nayikozeho nk'iminsi itatu itisinzira ariko ngo ngiye kuyibyutsa ushaka kugira ngo dupate naringe cyane cyane ko tugiye kuzaba tugurisha amafaranga naze kabisa Rutamu TV umva baze bakurebe
wana mutangire gukora subscribe kuri Rutamu TV ngiye kwibyutsa business giye kutuzana faranga mukore kuri subscribe kuri channel ya Rugimbana turagarutse nubwo ngiye nagarutse mu bintu bya sport ariko pre match nibyo nzaba mvuga muzamubikunda kuko ni ibintu bizabibigisha uburyo mukorera amafaranga muri match cyera nabigishaga uburyo mukunda umupira ariko ndashaka kubigisha uburyo mukorera amafaranga okay bakunda bakire kwanze bajye banakunda bakire ba cyo kintu nicyo twabasobanurira gahesha bajye basuza abantu bakire ndashaka kubona abana batwara amazafera ari Kigali umva ndashaka kuzaba ngi Kigali nkabona umwana afite Ferrari yanditse izina rye n'ubyo ndi hari umuntu wanje waje wigeze kumpagura kera kuburyo nakurikiye imodoka kera yitwaga Denis Hatari yari afite Porsche Cayenne yari yakwise izina rye Hey gusha. Nuga mbere nari mbonye umuntu Kigali ufite imodoka iriho eh? Ari kina modoka rwa. Cyasendera wagiye gakirisha irangi ry'inzu. Iyo story nizo ko nigeze kuza uri kumbwira ukaje umbwira ngo Porsche Cayenne. Iyo story urayibuka. Eh, ngari mwahuye. Yankundishije Porsche Cayenne kuburyo ubu ngubu niyo modoka ashaka kuzihemba. Na ntumbwire Tesla ntumbwire iki ntumbwire Cybertruck eh yari yakwise izina rye ngo hatari nyuma ago muzira mutipe ariko yari umukapa eh Porsche Cayenne kandi kera ni zamane nge yo story nyizi kera ntekereza na Kigali yateye imbere n'ibiki nta n'umwana n'umwe ufite imodoka yanditse izina rye akaba barahu yish Kama mvura kusikwandika izina y'imodoka n'ubundi kusikwa. Ntabwo washaka kugaragaza ngo amafaranga ngo ibiki ngo njye n'ubwo n'ubwira. Ngenda kubwira kuri nk'izi namanura imodoka nziza Kigali nkashyira izina ryanjye. Nanjye buriya ntabwo njya nihishira menenda mbera nk'abakongomani. Yewe mfite amafaranga mwabimenya. Kuko ntabwo ndi buba abantu. Bazabihisha. Njye amafaranga yanjye arangiye rwose ntabwo nshobora. Umbwiye ngo nceceke ngo mfite amafaranga ntabwo byashoboka. Kongole sana ndana shinzana night club ari korari kugube ndana shinzana kabyiniro kambere mu mujyi wa Kigali ntabwo byabihagije gutwara imodoka yanditseho plaque zanjye gusa eh ngomba gushingana night club urabyumva eh kugira ngo ya nonese amafaranga niki teho ubuzima amafaranga nukugira ngo agwikiwe aragushimisha cyane n'ubuzima eh none se niba natwaye imodoka nziza abantu babibone ko mfite amafaranga na inspiring rurubyiruko reka njye mbyumva eh hari njye mbyumva kuri za YouTube cyane abantu bagatera inkunga bakajyana amakamera ukumva abantu barakomentiza ngo byakabaye byizi bikora ngo udatwaye izo kamera kugira ngo bigende biteze urumva ruhe musazi wajya gutanga miliyoni z'icumi uri buzitange cyangwa makumyabiri cyangwa ijana eh akazitanga bwihishwa nta muntu wabimenya ko yazitanze bibaho se n'ibihugu bitanga inkunga maze bikabivuga ariko ukeneye ko n'abantu nabo babimenya ko watanze amafaranga bamenye ko wakoze igikorwa gikomeye muri sosiyete ugashimwa n'igihugu gihabwa amafaranga kikabivuga n'igihugu gihabwa amafaranga kikabivuga twakiriye amafaranga ya kikidateceka witwa Sadak Yatanze miliyoni zingari ijana. Eh. None se Sadati yatangaze iriya miliyoni ijana. Uriya mugabo wagiye akayibwira his excellency atabivuga. Ubu Sadati bari kumushima. Kandi yakoze igikorwa gikomeye cyane. Hari uriya muyobozi wari ushinzwe collection y'amafaranga. Urabyumva neza? Yaragiye aravuga ati uyu mugabo nta nubwo twamutumiye. Nta nubwo ari kuri list. Yabana bagomba gukora contribution ariko yaraje aravuga ati nanjye mu nyingiro ntanze miliyoni ijana urumva cyari ikintu cyiza icyo ngicyo cyo gushima uruzi ku kimwanga kw'abantu bafasha abantu ntibagaragare imbere ya kamera bagaragare udaga kugaragara well and good ariko nanone ntimukabuze ushaka kugaragara anagaragare tunarabimenyerega none se undi wari kubimenya yewe intunganje nayitanze nagaragara sinjye wo kubesha n'ibinyamakuru guhamagara n'ibinyamakuru bikabigaragaza cyane bikabigaragaza
Anzi inkunga yi. Urumva which is good. Ngo gutanga urugero rwiza ku bantu. Urumva ibyo ibyo kuba ngo ntimuzane kamera nimukuri kuwahe. Azizana. Sinjye fatyo. Nibyo nibyo gato. Nibyo ari abantu batabyumva ariko arimo nabantu babyumva. Iki kiganiro cyose ubwo ngo kuzanye postinga koko. Ukuvuga ngo iki kiganiro kundi uri bugende ndagishyiramo ndagikatinga part 1 part 2 part 3. Ndagishyiraho gutyo ariko nanubwo ndivuga ngo ndasiramo amasaha ndagishyiraho gutyo bamumve part 1 muve part 2 part 3 rutamo part 1 part 2 part 3. Ngo nta nubwo nabona titire. Na cyereka turekera ko rero ndumva byinshi twabivuze. Sha twabivuze ruhuka. Urumva nanjye dore apremedi irageze ndabona saa 9 zigeze. Subscribe kuri Rutamu TV. Son kabisa bitarenze cyumweru natangira kubera affaire kabisa uburyo mukorera amafaranga mugakira. Urumva ndashaka ngo jene ko asubira iwabo mu cyara kuba kitaje. Ako sozasubira yo buriye. Sanza subira yo cyane burangiye nkunda n'ibyaro buriye. Ndashaka gushaka kuba kazanya rutaramo. Umva nkubwire ntanya rutaramo mbabarira. Kire iwacu hari ya rwose gatore nyakara ni muri babandi bibahora batubeshya ngo ngo iwacu cyaruka niyo mubonye amafaranga uzikurutamo ntabwo bizi se ko nimishinga yange yose bimari ibere mu byaro gese burase sindi umuntu w'imiji cyane inde ninde habana habana ya habana aho na mahoteli yameze neza eh cyane rakaze habana habana kabisa ara bakire banje baba muri bira byaro hari habana hari habana Adumushuti wanje Boni Boni magezi nubwo no bicicipe nyagatare sinzi cyabaye akaba umushuti wanje Rukara urumva irigana nifite bakapo banje biberaga muri bira byaro za Musanze na za Hehose za Musanze za Rubavu hose hose ndashaka rimwe kuzandika liste mfite umwanya nkora ikiganiro cyo kubasuhuza gusa okay icyo tugomba kujya prodding ariko n'umuntu wi uti icyo tugomba kugiterekaho gabisa oya ngomba rimwe na rimwe you have to give back to the society man ugashimira abantu bagufashije ndashaka kuzafata umwanya mfata isaha yose muri kigano cyo gushima abakire banje gusa ariko tugomba tunibuke n'umuntu witwa Cyprien wacu wa gym yo mu mujyi hari ira gym yo mu isoko Ni twanje. Na Ken se ariko di. Na Ken. Kae, gasoji. Satubere yimfura. Ah, jone nagiye kumva numva kuri Randy yanamvuze. Ngo rugimbana, ngo mon frère bien-aimé. Aranyandikira. Ngo uzaza ryare ndavuga nzaza vuba. Ken si, Ken se Randy. Ndi tunanavugana ebana buriya. Tunamwihanganisha mu minsi ishize yigeze no kubura sister we mu gihe cyashize. Inde? Ken. Eh nabyo namenye. Ah, yigeze kugira ibyago mu gihe cyashize ajya na Uganda. Yaramenyesheje yanabibwiye n'abantu icyo gihe. Poya twamubaye hafi y'abantu twanamufashe no mu mugongo. Hey, the golden boy. Yeah. Cera ya ari muhanzi yitwa the golden boy. Ah. Tabateka. Ese nayo nuko mwitiranye buriya numuntu watangiye gukora business cyera uziko cyera yigaga muri lesa twiga muri lesa nawe yarari muri lesa cyera ariko ari imbere yacu. Urumva? Uziko yigaga muri lesa ari umuhanzi kandi afite na sound system. Wow. Yakodesha ikigo? Ekada? Eh. Imana afite tara afite tana. Bigaragara cyera. Bara bati bari talented baba batangiye gukora cyera cyane. Uya nuko mubona abantu ba successful ariko barahereye kure kabisa. Barahera kure. So, sante sana. Ebana. Reka tugende ariko uvuze yuvuze. Ni kimwe gitaha. Yuvuze ewewe mbabarira dusuza abantu dusoze. Uribuka abantu ba bo mu mujyi muri chic hejuru. Bafite Bavaria bafite bayita gukye energy drink yitwa gutera gasangwa gasangura mubona eh na madam we na madam we beata ndabazi cyane ku mutima gabisa eh ndabasuje cyane ndasuje cyane by the way rekansuhuze naba mansera bose bikibe bite antwanje witwa antinatalia yagikibeho ariyo abamansera bahari yabambwiye ko badukunda cyane badukurikirana yo
ikibazo nuko nayo mfite gahunda yo kuzagiye gusengerayo. Urumva? Ariko this time around I think nzashaka umwanya ngiye kwasengera ngiye kubasura. Bamasera n'abapadiri. Ibeho kabisa. N'abapadiri. Abapadiri banje kabisa nizanza urumva abapadiri akora mu padiri disina nshaka kuzavugana nawe nzamushaka. Hari umupadiri witwa Felicien Rutamo. Padiri witwa Felicien. Felicien Mbonigaba. Mbonigaba Felicien buriya ebana afite amateka akomeye cyane ku bantu bize mu seminaire mu myaka ya za 2008 2006 2000 kangaho ngaho. Ebana uwo mupadiri ndibuka twiga tronkome urumva? Ni umwe mu bantu baje aza muri class twiga mu kabiri cyo gihe. Aratubwira ati mwabana mugomba kumenya ubuzima niwe muntu wa mbere wangishije ubuzima no gutangira kureba ubuzima. Okay. Ahagarara imbere aratubwira ati yigishaga umuziki icyo gihe. Aravuga ati ikintu ugiye kwiga mu wa gatatu nuhagira mugatangira gutoranya ibintu mugeze mu wa gatatu mugatangira gutoranya ibintu muziga bizagira ingaruka ku buzima bwanyu. Niwe muntu wa mbere numva nicyo kintu. Wow, habamo abantu babahangaraga nuko baragiye bakisha mu bintu by'idini ariko nabantu babahanga cyane. Ari nacyo kintu njye nkunda kubwira nk'ababyeyi mwe mujye mwankadara abana biga toronkome kuko ibintu biga bibagira hingaruka. Nibyo twavugaga umuntu ugasanga ni umuhanga yakize mekanike automobile akajya kwiga ekonomi. Kera mu rugorega bashatse kunjyana mu bigo by'abapadiri. Kareka ndabikatira amahirwe nuko nayuze mu Cyongereza rero urumva mu rugo bari bazi yuko nibigo by'abapadiri habamo nibya n'iby'icyongereza. Ndimo gutoranya kujya kugira ngo ngiye kwiga muri mu wa kane barambwira ati rero uhitemo ibigo by'abapadiri gusa. Ndabakatira nibaza uburyo nzajya kwiga mu kigo kitagira abakobwa. Umva ntubyumva. Reka n'ubu rero byangiraga kuraje. Uretse mbanze nkubwire kuri Mbonigaba Felicien. Umpadiri rero naje atubwira ati ikintu uziga muri Toronto. Icyo kintu cyo nyine ntabwo nimagina uburyo nzajya kwigana n'abahungu gusa. Ntabwo byavamo. Ya, umupadiri rero Mbonigaba Felicien kabisa ndamusuhuje. Ya, ndashaka kuzamuhamagara. Nzajya n'umushakisha. Nzamushaka kabisa nzamuheka. Ndusuza abantu bose b'abapadiri, abapasiteri. Ndusuza abapasiteri basanzwe mu nsengero n'abapasiteri ba TikTok na YouTube. Both. Kuko nabo bagera barabaye benshi cyane. Benshi. Abapasiteri batwika. Bari ariko insengero ntibazifunze se ngo umusaza na mushenoro yababwije ukuri yabwiye ati ibyo bintu byanyu. Muzehe yababwiye ati ibyo bintu byanyu ntabwo ndi kumwe namwe. Ari wa mupasiteri popira cyane bamwita Dede. Undi twika cyane buri gihe. Ikibazo ni uko baragera abo bakinyuramo ubwabo bakirirwa bashwana. Nicyo kintu kimbabaza njyewe. Ubundi ntabwo bakagombye kuba bashwana ubwabo, bakagombye kuba baharanira kutwigisha ijambo ry'Imana. Barashwana bakabivamo. Baratukanana barashwana. Imana uyu munsi izagaruka hari abantu izakubita inshyi. Ariko abapasiteri disi ubona beza bigisha neza njya mbakurikirana bamwe na bamwe. Rega nibyo nakubwiye ntabwo abantu bose n'aba babadamu aba ba minyone ubona ari abamama bigisha kabisa babyumva. Abadamu baba bigisha neza cyane. Rega n'aba bagabo uretse ko bashyiramo ibyo byinshi ariko nabyo bavuga ijambo ry'Imana wumva koko rifatika. Ikibazo ni uko bigeraho nyine urabona ikibazo iyo wamaze kuba addicted n'ibintu bya YouTube ugira ugata umurongo bose batangira bigisha ijambo ry'Imana ari ibintu bifatika ariko ntabwo ushobora kumbwira ngo uzahora uvuga ukora ibiganiro bibiri bitatu ku munsi bizarangira utagiye off topic. Ntabwo bishoboka. Niyo mpamvu kuko the more ukora ibiganiro byinshi the more uzivanga mu bindi bintu uzivanga muri politike uzivanga muri entertainment kandi uzi ibibazo aho bizira ni uko izo field batangira kuzikora ibiganiro batanazimitiriza. Niyo mpamvu bakora amakosa bagatangira gutukana n'ibiki byose kuko wagiye mu bintu bitari ibya ariko ustikinze mu bintu byawe byo kuvuga ijambo ry'Imana kuri ibyo wakameretse nta kibazo wagira. Uzabicunga aba bantu benshi bajya muri ibi bintu bagakora amakosa baba bagiye muri topic zitari ibyo bakagombye kuba barimo gukora. Aba bana ba moderating ibiganiro barabashuka bagatangira kubajyana no mu bindi bintu bakabakuramo amagambo nawe agahita
yanshenje. Yeah. Wa mugani wazamvugo z'ikijyaga itashyuha. Itashyuha. Yes, you share rero. Ashyuha muri topic ata atametrize. Kabaragi. Akabaragi agatangira gutukana. Yeah. Agatangira kuvuga ibyo bakoze bataraba ba pastor. Mhm. Aho rene utangira kubibaza. Ombe byabirangiye. Ababaye nk'umuntu wamaze guhaga za byeri. Ibintu byose atangira kuvugana ngo yabyerekeranye nuko usanzwe umuzi. Ariko mu buzima busanzwe hari abantu bazi ijambo ry'Imana kabisa. Iyo atangiye kuvuga ijambo ry'Imana ntaje mu kuvuga ibindi bintu, ntaje kuvuga entertainment, ntaje kuvuga politique, ewa uwo wumva ari umupasiteri ufatika. Ariko baraba moderate yo batanga ni ari nacyo kibazo. Ntabwo umuntu umupasiteri yakagombye gukoresha umumoderate utari umukozi w'Imana. Kuko umumoderate utari umukozi w'Imana amplis ucungira kuri views azakujyana no mu bindi bintu wa mugana bitwika. Of course. Abashaka bo ibintu bicuruza bimucururiza. Agomba gukuramo inkuru. Cyane yakagombye kuba nawe ashaka umuntu umukozi w'Imana wakijijwe akaba ari umukoresha ikiganiro. Ntabwo nawe uri pastor ugiye gufata aba bana bakoresha abantu bavuga ibintu byo ku muhanda bavuga. Ibyo kwigurisha biki warangiza kumva ko ari wowe urimo gukoresha ikiganiro. Ni gute sitaza gukora amakosa? Arayo gukoresha menshi. Eri, urakoze Evan. Uruhuke neza, tuzakomeza tuganire, igicyumweru gitatu tuzanaganira n'ibyo bintu by'amafaranga, uzaza hano umbwire byinshi, tuzaganira kabisa. Kabisa no kuzaba ibintu bizabifatika abantu batangiye gukora subscribe kuri Rutamu TV, urumva mwamwiteguye, ubundi ndaje mbere kadiri, nge ndashaka kubereka kadiri, ndashaka kubagurira, ndashaka kugira ngo ubungubu isi yaroroshye cyane, ariko reka ndeke kubivuga. Ndabane mitegure neza nange kuyivuga. Okay. Ndi wanjye hivi. Rutamu urakoze. Sawa sana sana. Ni byiza. Arakoze cyane Rutamu iri jo turaganiriye. Yo tuganiriye hafi amasaha 3 n'iminota 33 irenga. Ariko iki kiganiro muraza kukibona cyangwa se mukibonye cyangwa se urakoze kugikurikira kuko natekereje ko nakagishyizeho muri partie eshatu. So ibihe byiza cyane rero aho muherereye hose.